amen amen. Muri umugoroba tugiye kurebera hamwe igice cya 15 cy'intambara ikomeye, kandi twiringiye ko mwamaze kugisoma cyose. Ni igice kirekire mu bice bigize intambara ikomeye, ariko cyuzuye ubusobanuro rwose buhagije. Bityo rero twiringiye ko mwamaze kugisoma cyose, kandi icyigisho cyacu cy'umugoroba ntabwo gikwiriye kuba kirambanije cyane, ariko muraza kubona iby'ingenzi byikubiyemo uko turushaho kugisangirira hamwe, kandi ni nako dukwiriye gushyira mu bikorwa icyo kivuga. Rero incamake y'iki gice kivuga ngo Bibiliya n'impinduramatwara mu Bufaransa itugaragariza ko mu gihe cyose abaturage ndetse n'abayobozi bemeraga inyigisho n'amahame y'ubupapa, ibyo byatumye bashyira ku ruhande Bibiliya ndetse bashyira no ku ruhande amahame agenga ubuprotestanti. Ibyo byatumye bashyira ku ruhande Bibiliya maze batangira kurenganya abakristo bizeraga inyigisho za giprotestanti. Nanone kandi ibyo byateye Ubufaransa kwinjira mu bugome ndetse n'amahano yo gutoteza, yo kwicana ndetse no kumara ubukristo, ku buryo mu myaka 10 yonyine igihugu cyose cy'Ubufaransa cyari kimaze gutindara, kigeze habi rwose. Dukorera ingingo y'ingezi tukuramo ahangaha nuko igihe cyose igihugu kinjiye mu buhakanyi birangiza icyo gihugu kirimbutse. Bikaba bitubwira nanone ko igihe cyose itorero naryo ryinjiye mu buyobe biba birijyana mu kurimbuka. Yego, urakoze cyane. Nkuko ubigaragaje neza incamake y'icyigisho tugiye kureba, tugaragarije uburyo ibintu byabaye mu Bufaransa byari amahano, kandi ubwo abaturage ndetse n'abayobozi b'Ubufaransa ubwo bemeraga inyigisho ndetse n'amahame y'ubupapa byagejeje Ubufaransa habi cyane no kumena amaraso. Kandi ibyabaye mu Bufaransa nk'igihugu, iki gice cya 15 cy'intambara ikomeye kiratwereka uburyo noneho uyu munsi ibihugu byose byo ku isi, buri gihugu cyose cyemeye inyigisho n'amahame y'ubupapa nabyo bigiye kurimburwa. Kandi Bibiliya iduhanurira ko muri iyi minsi ya nyuma ibihugu ndetse n'abantu bazemera inyigisho z'ibinyoma ndetse n'amahame apfuye y'ubupapa. Bigaragaza ko ibi bizahera mu gihugu kimwe, kandi kimwe rukumbi, ariko bigakwira ku isi yose, kandi icyo gihugu si ikindi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi ibi tubisanga mu gice cya 13 cy'ibyahishuwe. Igice cya 13 cy'ibyahishuwe, mureke duhurireyo. Mbese ni kuki nerekejeyo? Ndashaka kubereka amagambo agaragara mu ntambara ikomeye, urupapuro rwa 207 ni kwisubi ya nyuma. Abatemera ko Imana ibaho, abatizera n'abahakanyi bose barwanya amategeko y'Imana, ariko ingaruka z'ibyo bakora zerekana ko imibereho myiza y'umuntu ishingiye ku kubaha amategeko y'Imana. Abantu batazasoma icyo cyigisho mu gitabo cy'Imana basabwa kugisoma mu mateka y'ibihugu byinshi. Mu yandi magambo, abantu banga gusoma Bibiliya ngo birebere bigomba kuba muri Amerika, buri mugabane wose, yaba Uburayi, byaba Aziya, byaba Amerika y'Amajyepfo cyangwa n'ahandi, ibintu bigiye kuba kuri iyi migabane bashobora kwiboneramo neza ibyabaye mu Bufaransa. Nimureke dusome muri iki gice cya 13 cy'ibyahishuwe, maze twibonera ko ibintu byabaye mu Bufaransa bigiye kwibera rwose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iyi minsi. Mu gice cya 13 cy'ibyahishuwe turibonera ku buryo bugaragara rwose, kubera ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 17 haratugaragariza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye kuzarema igishushanyo cy'ubupapa. Kandi ibyabaye mu Bufaransa ubwo abaturage baho bemeraga inyigisho zipfuye ndetse n'amahame y'ubupapa bikazanira igihugu cy'abakaga, ibyo nibigiye kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntabwo bizaba ari impinduramatwara mu Bufaransa nk'uko biri, ahubwo iyi ngiye igiye kuba impinduramatwara ikomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igiye guteza kumeneka kw'amaraso ukwacu ndetse n'ukw'abana bacu. Kandi ibi ngibi bigiye gutuma noneho hakurikiraho icyiciro cy'ibyago 7 nk'uko byahanuriwe iyi minsi ya nyuma. Uko ni ukuri. Kandi ibyo tureba ahangaha bivuze ko ibyo twabonye mu Bufaransa ntabwo ari ibintu by'ibanga. Ubufaransa ntabwo bwari bwo bwa mbere bubaweho n'ibi, kubera ko Bibiliya itubwira ko nta gishya munsi y'izuba. Kubera ko ibyo tubona byabaye mu Bufaransa ntabwo ari bwo bwa mbere, twabibonye n'ahandi mu murwa wa Yerusalemu. Amena. Kandi ahangaha turabona ko uko Imana yarushagaho kohereza abagorozi b'abaprotestanti, ndifuza ko buri wese yumva iki kintu. Uko Imana yarushagaho kohereza abagorozi mu mugabane w'Uburayi ngo bakure ibihugu byabo mu biganza by'ubupapa,
turabona uburyo ubupapa bwakoreshaga imbaraga zose zishoboka kugira ngo bazimye uwo mucyo uzanye n'abaprotestanti. Ibyo rero bikaba ari byo byazanye umworera mu Bufaransa uhinduka indiri y'ubwihebe. Igihe Yesu yazaga, Yohana Umubatiza yari yarazamutse akora umurimo hano ku isi. Nyuma yaho haje guhaguruka intumwa, kandi umugambi wabo bose wari uwo kugaragariza umucyo abantu bari batuye mu mwijima. Nanone kwari kumurikira ibihugu byose, abaturage bose bari bakikije Yerusalemu. None niki umutambyi mukuru yakoze? Niki abatambyi bakoze? Niki abakuru, abafarisayo, abasadukayo bakoze? Bateye umugongo ukuri maze batangira kwica abahanuzi, bisoza bishe Kristo. Kandi ikindi bakoze nuko bakoze uko bashoboye kose ngo bagire icyizere ko abantu bose babwiriza ukuri bacecekeshejwe bagahezwa. Mu buryo bwo kubishimangira, ni mureke tujyane muri Matayo igice cya 23, kuko tumaze kubona ko Ubufaransa ntabwo bwari cyo gihugu cya mbere cyashenywe kikamena amaraso, kuko iyo dusubiye mu mateka ya Yerusalemu, ubwo abayobozi aribo bari bafite umucyo wagenewe abaturage, nyamara bakaba baribo bahamagariye abaturage kubamba Kristo bakarekura Baraba, uhita bibonera ikigomba gukurikiraho muri iyi minsi. Kubera ko icyo gihe abaturage baravuze ngo mureke amaraso ye, avuga Kristo, atubarweho. Ibyo tubisanga muri Matayo igice cya 27. Mbese niki cyababayeho mu myaka ya 70 nyuma ya Kristo? Nuko Yerusalemu yarimbutse, ubuhanuzi bwarasohoye. Mbese baba barasenyewe umurwa wabo? Yego. Mbese umuriro waba waraje ukarimbura umurwa wabo? Yego. Amaraso yamenetse mu murwa mukuru wa Paris ndetse n'imijyi yose ikikije. Mu Bufaransa amaraso yaramenetse cyane, aruzurirana, ko yamenetse muri Paris ndetse n'imijyi ihakikije. Abanditsi baravuga ngo byari bimeze nk'ikidendezi cy'amaraso. Tuzirikane ibingibi noneho. Ibi byo bari mu Bufaransa bigiye kongera kugaruka muri iyi minsi yacu, kubera ko muri icyo gihe cy'Ubufaransa, Ubufaransa bwari bubundikiriwe n'iterabwoba. Amaraso arameneka, none Ubufaransa busa nkaho burimbutse. Bigiye kongera kuba muri iyi minsi yacu ya nyuma. Mwumva hangaha, iyo dusomye ibyabaye mu kinyejana cya 16 mu ntambara ikomeye, muri iki gice cya 15 ni hehe abaprotestante binjiye bagiye ubwo bari bamaze kubona ko ubupapa burimo gukora uko bishoboye kose ngo burimbure buzimye umucyo wa giprotestante. Bagerageje kureba uburyo bacengera mu bihugu byose by'Uburayi byari biri munsi y'ibiganza by'ubupapa. Ni nkaho bwari Uburayi bwose. Ibi tubisanga mu ntambara ikomeye ku rupapuro rw'193, ni ku isubi yaho ya mbere. Mumva amagambo ahanditse ngo mu kinyejana cya 16 impinduramatwara yashyikirizaga abantu Bibiliya ibumbuye yari yarashatse kwinjira mu bihugu byose by'Uburayi. Hepfo gato mu tundi turere, ubupapa bwari bwaragize ku ntego ku rwego rukomeye mu kuyamagana ngo itahinjira. Bityo umucyo wo kumenya Bibiliya ndetse n'ubushobozi bwayo buzahura byasaga n'ibibujijwe kuhagera rwose. Noneho turibonera ibyabaye ahangaha mu byashyuye igice cya 13. Umva icyo Bibiliya itubwira. Ubupapa ntibujya buhinduka. Ni ikihe gishushanyo cy'inyamaswa cyakoreshejwe ahangaha ngo kigaragaza ubupapa ko buteye? Ni inyamaswa y'ingwe. None ni iki Yeremiya mu gice cya 13 umurongo wa 23 avuga ku bijyanye n'ingwe? Aravuga ngo mbese ingwe ishobora guhindura ubugondo bwayo? Yabishobora? Ntishobora. Mbese umuntu witoje gukora ibibi ashobora gukora ibyiza? Ntabwo bishoboka. Kubw'ibyo rero, uko ubupapa bwitwaye mu kinyejana cya 16 bukora uko bushoboye kose ngo buzimye umucyo wazanwaga n'abaprotestante gutagera ku baturage bo mu Burayi, ubwo bwagerageza kuzimya uwo mucyo uvana abantu mu mwijima ukaberekeza ku Mana, ahubwo ngo bo baberekeze mu mwijima. Uko niko ubupapa bugomba kwigaragaza muri iyi minsi ya nyuma, kandi niko buri. Ibyo nibyo, uretse n'ubupapa ahubwo n'igishushanyo cyayo ariyo Amerika igiye gukora uko ishoboye kose ngo ifashe ubupapa gusibanganya ubuprotestante. Mbese Imana yaba yaraduhaye inshingano ikomeye, inshingano itangaje cyane, bitari gusa muri Matayo igice cya 28 uhereye ku murongo wa 18 kugeza ku murongo wa 20, ahubwo nanone ubwo butumwa bugaragara neza mu gice cya 14 cy'ibyahishuwe, bahera ku murongo wa 6 kugeza ku wa 16. Kandi nanone turabusanga muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 14. Aho hatubwira ko ubutumwa bwiza bugomba kwigishwa mu isi yose
byose maze imperuka igahera ko ikaba. None niki ubupapa bwagerageje gukora ikinyejana cya 16 kugira ngo bugerageze guhagarika umucyo wazanwaga n'abaprotestante ngo utamurikira abantu? Uyu munsi ubupapa burimo gukora iki? Burimo gukora uko bushoboye kose ngo bwitambike mu nzira, bityo ubutumwa bwiza butagera mu mahanga yose, indimi zose, amoko yose. None ubwo butumwa ni ubuhe? Ni ubutumwa bw'abamarayika batatu. Uzi impamvu? Nuko ari ubutumwa bwa giprotestante. Nibyo, nuko iprotesta ku nyamaswa n'ikimenyetso cyayo n'igishushanyo cyayo. Ikindi ubu butumwa nubwo bubyutse n'ivugurura, kuko bugarura abantu ku nkingi ya Bibiliya. None uyu munsi ninde muntu urimo kuzerera ku isi yose, ajya hirya no hino ku isi agakangurira abantu batandukanye, abayobozi b'isi, ngo basinye igitabo kivuga ngo ubuprotestante burarangiye? Nimumbwire na n'uyu munsi ninde ukikora ibyo ngibyo? Ni Papa Francis. Tujye kubyibonera rwose. None abantu bakoze uko bashoboye kose ngo bahagarike umucyo mu gihe cy'uburayi ngo utagera ku baturage uzanye n'abaprotestante. Mbese ibyo ubupapa bwakoze muri icyo gihe uyu munsi burimo kubikora? Yego, mureke tubisome hano hagati gato. Arakomeza gusura ibihugu, kandi umugambi nuko tariki 31 z'ukwezi kwa 10 2017 nuko azasinya urwandiko ruvuga ngo ubuprotestante burarangiye. Hanyuma hano ku kinyamakuru cyitwa Ecumenical News handitsweho ngo ikimodoka cya ecumenisme cyafunukuwe. Kandi iyo turebye mu magambo y'ubururu haranditswe ngo ikimodoka cy'ubugorozi kizafata urugendo gituruka i Geneve yerekeze mu mijyi 67 yitiriwe ubugorozi ibarizwa mu bihugu 19, kandi icyo kimodoka cyagaragajwe ku mugaragaro ku rwego mpuzamahanga. Mbese umugambi w'ibi ngibi ni ibihe? Ni ukugira ngo barangize ubugorozi. None kambabazi, ni ibihe tandukaniro riri hagati y'ubugorozi ndetse n'impuzamadini ecumenisme? Yego, ecumenisme ni ugufata amadini yose yaratandukanije amahame, yaratandukanije inyigisho, igahuza ubuprotestante n'andi madini yose munsi y'ubutware bw'ubupapa. Mu gihe ubugorozi bwa giprotestante bwo burakomeza, yatandukaniro rikakomeza rikabaho. Buno no turibonera ko ibyo ngibyo ari byo biri gushyirwa mu bikorwa bya ecumenisme. Mureke turebe iki ngiki. None ni bande barezwe ko aribo bateje impinduramatwara yo mu Bufaransa ndetse bakaba bateje no kwangirika kw'igihugu cy'Ubufaransa cyose muri rusange, nkuko byagaragaye mu gihunyejana cya 17? Ibyo byose byashinjwe ubupapa, nabwo bufata umwanzuro wo guhagarika ibyanditswe byera byose. Murabyibonera ngaha. Ndashaka rero gutanga ikintu kimeze nk'ifatiro cyangwa se ikintu cy'umwanzuro gifatika, ntabwo ndi bujye mpuzagurika. Ngiye kukivuga 99% by'amahano yose yabayeho kuri iyi si uhereye igihe ubupapa bwazamukira ku butegetsi, ugafata ubwicanyi, ukumena amaraso, ubugome bwose bwagaragaye mu bihugu byose. Nimumbwire, muratekereza ko ari ukwehe kuboko kwari kubiyoboye? Ni Itorero Gatolika ry'i Roma, ni nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byose byo mu isi. Mu ntambara ikomeye urupapuro rw'193 ku isubi ya 2, urugamba rwo kurwanya Bibiliya rwaje gushozwa mu Bufaransa mu binyejana byinshi, rwaje kugera hakomeye rubyara impinduramatwara. Ako kaga kadutse kari ingaruka y'uko Roma yakuyeho ibyanditswe byera. Nimumve noneho ngaha neza, tujye kureba niki ubupapa bwakoze ubwo bwari buyoboye mu Bufaransa. Haranditswe ngo, harakomeza hati, rwabaye urugero rubi rutigeze rubaho rugaragara isi yose imikorere ya politike y'ubupapa. Mwene magambo, niba dushaka kumenya neza umusozo n'amaherezo yo kwemera amahame n'inyigisho z'ubupapa nkuko birimo gukorwa na Papa Francis, niyo tugomba kureba nitwirebera amateka y'impinduramatwara y'Ubufaransa. Niba dushaka gusobanukirwa neza ibigiye kuba umusaruro, ibigiye kuba umwanzuro n'ingaruka yo kwemera amahame n'inyigisho z'ubupapa, nitwirebere umusaruro n'ingaruka yagaragaye mu Bufaransa mu gihe cy'ikinyejana cya 17 kugeza mu 1790. Iyo niyo mpamvu ari ingenzi cyane udatekereza ko Papa Francis mu gihe arimo gushyira imbaraga cyane kuyibagiza abantu ibijyanye n'amateka y'ubupapa no kuvumbura icyo bakoze mu gihe cyabo, ntabwo ari ugupfa kubikora gusa, si uguhurirana, ahubwo ubupapa burimo gukora uko bushoboye kose ngo bwibagize abantu imikorere yabwo mibi. Erega niyo mpamvu tugomba kwiga amateka, tukigira ijambo ry'Imana, maze tukabona ibyanditswe byera muri Bibiliya uburyo bitugaragariza ko ubupapa butigeze buhinduka
budahinduka kandi butazigera buhinduka. Inshuti, ntimugakinishe igitabo cy'intambara ikomeye. Nimureke dufatanyirize hamwe gusoma amagambo atukura. Mureke dufatanyirize hamwe twese dusoma amagambo dufatanye rwose. Rwabaye urugero rubi rutigeze rubaho rugaragarije isi yose imikorere ya politike y'ubupapa. Uru ni urugero rw'ingenzi cyane. Noneho ubu mutekereze iyo aba abayobozi b'ibihugu byose byo ku isi bari kwibonera iki gitabo intambara ikomeye, maze kubwo gutakambira data wa twese ndetse na Yesu Kristo bagasobanukirwa aya magambo. Mbese muratekereza ko bari kwemerera Papa Francis kubinjira maze akinjira mu miyoborere y'ibihugu byabo? Ngo bemerere Papa Francis ngo yivange maze atange ibitekerezo, atange inama, atange amabwiriza ndetse no kubijyanye n'iyobokamana n'amadini? Mbese bari kubyemera? Ntabwo bishoboka rwose. Kubera iki? Nuko baba bamaze kwibonera ingaruka n'umusaruro wavuye mu byakorewe Ubufaransa mu gihe cy'impinduramatwara y'Ubufaransa. Nimwirebera hangaha. Mbese ninde uyu munsi noneho uri gukora ingendo hirya no hino mu bihugu bitandukanye akagenda yivanga mu miyoborere yabo? Uwo ni Papa Francis. Ariko mbere yuko tugera aho ngaho, nimubanze mwibuke ko Ubufaransa nibwo bwafashe umwanzuro buha intebe ubujesuite. Ibyo twabibonye mu mpinduramatwara y'Ubufaransa, kandi ibi ngibi turabyibonera. Uyu mupapa uriho ni umujesuite, niyo mpamvu agomba gukoresha imiyoborere n'amahame ya kijesuite. Kandi intego yabo nyamukuru ni ugushyiraho amahame asenya ubuprotestante kandi akimika ubutware n'ubuhangange bwa papa. Yego, niyo mpamvu iyo turebye igitabo intambara ikomeye hano mu mashakiro tuhasanga igice cya 15 kitubwira ibijyanye n'impinduramatwara mu Bufaransa. Twajya mu gice cya 12 tugasanga ubugorozi mu Bufaransa. Mbona nubwo rero ari ibice bibiri bikaba bifite amazina atandukanye, ubugorozi mu Bufaransa ndetse n'impinduramatwara mu Bufaransa, ariko bifite aho bihuriye. Ubugorozi mu Bufaransa bwageze ku musaruro ufatika kandi bwaratsinze, kandi bwaragiye bugera mu Butaliyani, bugera muri Swede, bugera muri Norvege, bugera mu Buholande n'ahandi. Nubwo nabwo ubupapa bwarahagurutse bujya aho hantu hose ngo burimbure ubuprotestanti. Aho ngaho nibwo muri icyo gice cya 12 ubujesuite bwahawe intebe. Nuko ubupapa bumaze kubona ko ubugorozi bumaze gushinga imizi mu Bufaransa, ubupapa buravuga buti tugomba guhindura amayeri kugira ngo turebe uburyo twarimbura ubuprotestanti nako mu Bufaransa. Mwumve noneho ingingo ntibacike. Ubwo ubugorozi bwari bumaze gushinga imizi mu gihugu cy'Ubufaransa cyose, mu buryo bwo kurimbura rero ubugorozi mu Bufaransa wagomba kurimbura n'igihugu cyose. Hadi mbere turasoma amagambo ngo Obama yavuze ko Papa Francis yamusabye ijambo rikomeye kandi abisaba na President Castro wa Cuba. Mbese yaba arimo kwivanga? Mbese yarivanze? Reka dukomeze dusoma amagambo mwumve. Ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwahamije ko Papa Francis ari igikoresho cy'ingenzi cyane mu gukemura amakimbirane ya politike ari hagati ya Cuba na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi ibi ngibi nibyo biranga ubundi ubujesuite, ni uguhindura amabwiriza y'ibihugu. Ibi nibyo arimo gukora. Mbese yaba arimo kwivanga cyane mu bya Venezuela? Kubijyanye na Europe se byo bimeze bite? Mbese uburayi bwaba burimo kwiyambaza ubumana bwa papa? Yego rwose. Hanyuma ni uwuhe musaruro ugaragara mu gukurikiza amabwiriza, amahame, inyigisho, imiyoborere y'ubupapa? Ni ukurimbuka kw'igihugu. Mbese yaba arimo kwivanga mu burasirazuba bwo hagati? Yego. Mbese yaba amaze kwigaragariza Egiputa? Yego. Nimureba ahangaha ku itariki 26 z'ukwezi kwa 4 yagiye muri Afrika kugira ngo abonane n'abisilamu, ariko aho noneho agiye muri Afrika kugira ngo yigarurire abayobozi ba politike. Ibi bikamubashisha gukora itorero rimwe ku isi yose ndetse n'ubuyobozi bumwe bw'isi yose. Dore ngiba ahangaha ikibazo ni iki: mbese Papa Francis yaba arimo gukora uko ashoboye kose ngo ashyireho isi yose igizwe n'idini rimwe? Nimwirebere nshuti, none mu 2015 nihe yaraturutse agahagarara imbere y'ubuyobozi bwose buhurijwe hamwe bw'igihugu? Ni hehe? Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntibyigeze bibaho kuva amateka y'isi.
umva hari icyo dukwiriye kumenya ntabwo yaje nkawe ubwe kuko turareba ko ahangaha twavuga ibijyanye n'amahame ye n'inyigisho ze igitangaje bamwemereye kuza aho ngaho icyambere ni uko atari yemera no kwakandagira ariko ikirenze icyo bemeye na gahunda ze kandi ingingo ze zamugenzaga harimo ingingo y'imihindagurika ry'ikirere y'imitekerereze yewe ni nyinshi cyane ndetse n'icyo bagenda bita ngo ni umudendezo w'idini kandi ntabwo arimo kubikora gusa mu bihugu bitandukanye ahubwo ari kubikora no mu madini atandukanye kandi dusubiye ku rupapuro rw'195 mu ntambara ikomeye amagambo tumaze gusoma ku bijyanye n'imbaraga ze aho batubwiye ko ubupapa bwagaragaje urugero rubi rutigeze kubaho rwagaragarije isi yose imikorere ya politiki y'ubupapa abadventiste b'umunsi wa karindwi aribo bari bakwiriye kuba abagorozi b'ukuri bahagurukijwe muri iyi minsi ya nyuma twari dukwiriye kumva umuburo urimo ahangaha maze tugakangurwa n'uyu murongo kubera ko tuzi neza ko kwemera inyigisho z'ubupapa aho byerekeza n'ahandi bwerekeza uretse gusenya Bibiliya no gusenya ubugorozi bwa giprotestanti maze bigasozanya n'irimbuka ry'ibihugu bityo rero iyo tubona abadventiste umunsi wa karindwi bihuriza hamwe n'ishyirahamwe y'inkomatanyamadini bitera agahinda umuntu yumva agize isoni bikagera ku rwego rwaho amagambo avanywe mu nyandiko z'abajesuite agashyirwa mu nyandiko zishingiye ku isabato ni ukuri n'amahano iyo bigeze ku bijyanye n'ihindagurika ry'ikirere baravuga ngo twebwe nta makimbirane dufitanye na Papa Francis nyamara tuzi neza umugambi w'iki kintu cy'ihindagurika ry'ikirere aravuga ngo umugambi nta wundi ni ukugira ngo haboneke w'itegeko ryo guruhuka ku cyumweru kandi turabwirwa mu nyandiko za Ellen White ko gusubira inyuma kw'itorero niko kwagiye gusibanganya umworero waritandukanyaga n'itorero gatolika ry'i Roma none ndebera ibirimo kuba ntabwo turimo kubyigiraho dukurikije ibyabaye mu mateka y'Ubufaransa uzi kubera ko twashize ku ruhande igitabo intambara ikomeye abenshi ntabwo ushobora kubona bitaye ku kwiga ubuhanuzi kandi abagerageza kubwiga ubu ngubu bayobejwe n'igitabo cyitwa Inkuru itera ibyiringiro Inkuru itera ibyiringiro ntushobora gusangamo iki gice nta nubwo wasangamo intambara none ni gute ushobora kumva amahano n'akaga gaterwa n'inyigisho n'amahame y'ubupapa mu gihe udafite umucyo oya uhera mu mwijima iyi niyo mpamvu twiga igice ku gice mu ntambara ikomeye ntabwo tuvuga byose ahubwo twibanda cyane ku byo twizera kuko ari byo by'ingenzi cyane none dukwiriye kwibaza mbese ni bande bashinjwaga ubwo nibo bazanye impinduramatwara mu Bufaransa maze bakaba barimbuje igihugu bavandimwe reka mbabwire buri wa nyuma Imana ikorana imbaraga zitangaje iyo tuhuriye hamwe twimo kwiga Bibiliya ndetse n'intambara ikomeye kubera ko Uwiteka arimo gutuma ibibera ku isi bijyanye n'ubuhanuzi bisohora ako kanya kugira ngo twibonere neza uburyo biri kubera ku isi biri guhamanya n'ibyanditse mu ntambara ikomeye bijyanye n'icyigisho turimo kwiga mushobora kwibaza muti urimo kuvuga iki nimukurikira ahangaha reka mbabaze ikibazo mbese ni ikihe kirego kiri kuvugwa ko gitsinda Donald Trump perezida wa leta z'ubumwe za Amerika ntimusubize aka kanya nimugitekerezeho ahubwo mubanze mujye mu gitabo intambara ikomeye hanyuma noneho murebe uburyo mwabihuza mu Bufaransa mu gihe cy'ubuyobozi bw'ubupapa ni ikihe ubupapa bwakoze byatumye haza impinduramatwara hanyuma icyo ngicyo kigatuma abaturage bo mu Bufaransa bahagarara bashikamye bagatsimbara bakakirwanya icyo kintu barwanije ni ikihe ni ugukoresha imbaraga zishingiye ku kwica utumvira yica abantu nimukurikira ahangaha mureke twisomera ahangaha kandi ndabizi ko abenshi mwasomye intambara ikomeye mbere yuko tuza ahangaha noneho mureke tugende buhoro mu gihe turimo gusuzuma iyi ngingo musoma ahangaha mu ntambara ikomeye urupapuro rwa 205 ku isubi ya kabiri hagati Roma yari yararibatiye abaturage munsi y'ubutware bwayo bukomeye noneho imbaga y'abantu basuzuguye batyo kandi bagiriwe nabi none nicyo abaturage barwanyaga kandi bakasunika rwose n'ubwicanyi n'ugukandagirwa hanyuma hepfo amagambo abanza ku isubi yaho ya 4 Ubufaransa bwasaruye amaraso mu mbuto bwari bwarabibye hanyuma ku rupapuro rwa 203 ni ku isubi yaho ya 3 amagambo asoza haravuga ngo abajesuite bonyine nibo bari baguwe neza bategekana igitugu amatorero amashuri za gereza ndetse n'amato ndashaka kumenya niba turi kumwe niki ubugorozi bwabereye igisubizo niki barwanyaga cyakorwaga n'ubupapa nimumbwire niki
ni igitugu cyabwo. Nimusubiremo, ni igitugu cyabwo. Babonaga ubupapa n'imikorere yabwo ari ubwicanyi gusa. Nibyo kuko tubonye amagambo turangije gusoma haranditse ngo abajesuite bonyine ngo bari baraguwe neza, bategekanaga igitugu amatorero, amashuri, za gereza ndetse n'amato. Biratangaje kuba n'uyu munsi ari byo bakora muri yangirwa bufasha n'ubutabazi. Uyu munsi barasura amashuri, bagasura za gereza, kandi bakabikora bifashishije gufasha ibihugu. Nibyo kandi nyamara ibi ngibi ni ukugira ngo bigerure ibitekerezo n'imitekerereze n'umutimanama wa buri muntu wese bakoresheje inzira zabo z'uburiganya. Dore ikintu rero dukwiriye kwitondera. Abantu benshi usanga bavuga iki gice namaze kugisoma, intambara namaze kuyisoma, noneho baba bakoza igitangaza bakayisoma bafite n'ikaramu bakimiro. Ariko reka mbabwire inshuti, ntabwo ari ugupfa gusoma gusa kino gitabo. Oya inshuti zanjye, dukwiriye gusoma kino gitabo kandi uko uzajya usimenyereza kugisoma nk'uko nanjye nabikoze ariko mfashijwe n'ubuntu bw'Imana, ugomba kongera ugasubira inyuma maze ukagenda wiga kuri buri subi yose. Ibyo uvuze ni ingenzi cyane, ntabwo ushobora gusoma rimwe ngo ubyumve neza, ariko uko ukomeza kugenda usoma wongera usubiramo, ni kugenda wibonera n'isohora ry'ibyo byanditswemo. Bakundwa, iki gitabo ni ingenzi cyane kandi muzi ko twamaze kubaha mu ntoki zanyu ibyigisho uko bikurikirana. None murebe twongeye kubisubiramo kandi reka mbabwire, kugira ngo nibura nige igice kimwe cy'iyi ntambara ikomeye byamfataga kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi 4. Kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi 4 kugira ngo nibura nige igice kimwe cy'iyi ntambara ikomeye. Twibukiranye ni iki bari bahanganye nacyo mu Bufaransa cyateje akarengane n'itotezo no kumeneka kw'amaraso. Nimumbwire, ni igitugu, kandi ibi byari byarakozwe n'ubupapa. None reka mbabaze, ni ikihe gihugu kizarema igishushanyo cy'inyamaswa bwa mbere y'ibindi? Ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nuko rero niba ubupapa bwararanzwe n'ubuyobozi bw'igitugu, bivuze ko na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zigomba kurangwa n'ubwo buyobozi bw'igitugu. Kubera ko turasanga ko imwe ni inyamaswa, indi ni igishushanyo cyayo. None ninde muri iki cyumweru mu kinyamakuru bavuze ko akora nk'umunyagitugu? Donald Trump. Uwo ni Donald Trump. Mbese niki yakoze? Yirukanye umuntu ushinzwe FBI, David Comey. Nimwirebera hangaha mu kinyamakuru cyitwa The Washington Post haranditswe ngo Trump yahoze yifuza ko Comey yamusezeranya ukutamuhemukira. FBI iravuga iti rero ibi ngibi birerekeza ku gitugu. My conscience, my allegiance. Wait a minute. Imuvanga Trump arasaba uyu muyobozi wa FBI ngo amusezeranye ko ubudahemuka kuri we nk'umuntu, ntabwo ari ku itegeko nshinga ahubwo nkawe nk'umuntu. None ni iki Comey yamushubije kuri icyo kibazo, kuri icyo cyifuzo cye? Yaramubwiye ngo ntabwo ushobora kubikora, gukora ibyo ngibyo byaba biyobora ku gitugu. Ninkawe yakamubwiye ngo gukora ibi ngibi byaba ari ugukandagira umutimanama wanjye ndetse n'uburenganzira mfite ku itegeko nshinga ry'igihugu cyanjye. Ntabwo mvuze ko David Comey ari marayika hanyuma Donald Trump akaba ari Satani. Ahubwo icyo nshaka no kubamenyesha ko iyi ni ingingo imwe ishobora kwifashishwa mu kurema igishushanyo, kandi ibi ngibi ni ibintu by'uburyarya bukomeye cyane. Niba Donald Trump ashobora kubaza Comey akamusaba ngo ndakwinginze jewe unyemerere kuzambera ntahemuka nk'umuntu, mbese niki yasinye icyo gihe? Yasinye icyo bita umudendezo w'idini. Niyo mpamvu wumva ahantu hose bagenda baririmba ngo Donald Trump rwose yashyigikiye umudendezo w'idini. Nyuma y'icyumweru kimwe tariki 4 z'ukwa 4 Donald Trump yahise asinya inyandiko itanga umudendezo w'idini. None mu ndebere hadashizeho n'icyumweru ahise ategeka umuntu kunyuranya n'umutimanama uwo bisaba. Uko rero iyi ngirwa mudendezo w'idini barimo kuvuga, uhereye ku nyamaswa ukagera ku gishushanyo cyayo, byose ni umukino. Kandi urebe ubwo Comey yangaga kumvira icyo Donald Trump amusabye, yahise yirukanwa. Nanone ushaka kumva neza ibigomba kuba muri iyi minsi ya nyuma y'isi, ushobora kubaza umuntu uti mbese ni biki byabaye muri Daniel igice cya 6? Nimumbwira ibyabaye kuri Daniel ni ibiki? Mbese ni irihe itegeko ryatanzwe aho ngaho? Itegeko ni uko nta wundi muntu agomba gusengwa keretse umwami Dariyo. Nimureke tujye mu gice cya 6 cya Daniel maze twisomere mbese byaba birimo.
mbese ni uwuhe mwanya Daniel yari afite mu bwami? Yari umujyanama wa mbere w'umwami. Umva, nubwo atigeze agenda ngo yiyamamaze asaba amajwi, ariko mu buryo bw'itangaza bw'Imana n'ububasha bwayo yashyizwe kuri uwo mwanya. Nuko rero niba yarakomeje kuba indahemuka ku Mana, bivuze ko yakomezaga n'isabato. Yego, ibi bigaragaza ko yari umuprotesta. Yego rwose. None itegeko ryatanzwe ni irihe? Nta muntu n'umwe wemerewe gusenga Imana iyo ari yo yose keretse umwami. Umva, mwene magambo yarasabwe ngo nawe Daniel ugomba gutanga icyubahiro cyawe. Ugomba gutanga icyubahiro cyawe, ubyiringiro byawe, ubushobozi bwawe ku muntu. Mbese niki Daniel yakoze? Yahagaze ku mahame ya giprotestanti, yahagaze ashikamye, arushaho kwiringira Imana yo mu ijuru. None Hillary, ngaho mbwira, ni iyihe nyamaswa yo mu ishyamba muri Daniel igice cya 6 igaragaza ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi? Ni idubu. None ni ibihe birango by'ubupapa nk'uko tubisanga mu Byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 2? Iyo nyamaswa ni idubu. None uyu munsi ubupapa nabwo burasaba abantu ngo babupfukamire. Yego, none niki nanone igishushanyo kizasaba abantu? Ni hame n'ubundi ngibyo ngibyo. None ninde ugomba kugikora? Ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbese turibonera ibintu bigomba kuba muri iyi minsi ya nyuma y'amateka y'isi. Mbese ngo kugeza ubwo keretse niba upfukamye ukaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, bitari ibyo ngibyo ntuzemererwa kugura cyangwa kugurisha. Mbese hari icyo tubona? Nshuti, muribonera ibintu bigomba kuba. Mureke twigarukire mu ntambara ikomeye. Mukurikire imyitozo noneho. Mbese n'ibiki byabaye kuri Comey nuko yasezerewe. Mureke noneho twigarukire ku nyamaswa nk'uko igaragazwa mu ntambara ikomeye, maze twibonere imirimo yayo y'ubunyagitugu n'ubukandamiza abantu byakozwe. Turibonera neza ko ibyo ngibyo bishobora no gukoreshwa uyu munsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu ntambara ikomeye, urupapuro rwa 44 ku isubi yaho ya 3 amagambo abanza, urugero rutangaje rwerekana imico y'ubunyagitugu bw'uwo mupapa wahamyaga ko abapapa badashobora kwibeshya, rwagaragariye mu byo yakoreye umwami w'abami w'Ubudage Henriko wa 4 kubera guhangara gusuzugura ubutegetsi bwa papa. Uwo mwami w'abami yabwiwe ko aciwe mu itorero kandi ko anyazwe ingoma. None niki cyabaye kuri uyu muyobozi wa leta ubwo yangaga guha isezerano ubupapa ko azabupfukamira? Ni ibintu bibiri byabaye. Icya mbere, yaciwe mu itorero. Icya kabiri, ahezwa ku murimo we. None niki cyabaye kuri David Comey? Nawe yarirukanywe. Nimurebe uburyo dushobora kubona ibyanditswe byera tukabihuza neza n'ibirimo kuba muri iyi si. Nyamara abenshi baravuga ngo Ellen White ntabwo yari yahumekewe n'umwuka wera, kandi wigitaba intambara ikomeye ntabwo ari ikindi uretse icyuzuye imigani mihimbano. Ibi ngibi birimo kuba muri Amerika. None niki cyabaye kuri papa uzwi neza mu gihe cya kera? Niki cyamubayeho? Papa w'i Roma yandagajwe nta bwoba n'abepiskopi babiri. Aya magambo arasobanura ngo mu Buholandi ubuyobozi bw'igitugu bw'ubupapa bwateje imyivumbagatanyo. Mu myaka 700 mbere y'igihe cya Luteri, Papa w'i Roma yandagajwe nta bwoba n'abepiskopi babiri. Ibi ni ibyabaye mu bihe byashize mu butegetsi bw'inyamaswa. None uyu munsi niki abayobozi ba Amerika, abari muri Kongere ndetse n'abaturage muri rusange barimo kuvuga ku bijyanye na Donald Trump? Kubera ko arimo gukora nk'umunyagitugu mu gutegeka Comey ngo amugaragarize isezerano maze akabyanga. Uwo nanone Trump akaba ari we urimo gusaba igihugu cy'Uburusiya ngo kimuhe gitange ubusobanuro bufatika. None ubu ngubu barimo kuvuga bati agomba kwandagazwa, agomba gushyirwa ku muhanda. Ibi byakozwe rero ku nyamaswa nibyo birimo gukorwa no ku gishushanyo cyayo. Mbese niki kinyamakuru cyitwa The Telegraph kirimo kuvuga ku bijyanye na Donald Trump, ku bijyanye n'ibyo akoreye bari abantu? Haranditswe ngo mbese Donald Trump yarakwiriye kwandagazwa ku bijyanye n'ibyo akoreye Uburusiya
ndetse n'ibyo akoreye Comey tariki 15 z'ukwezi kwa gatanu 2017. Tumanuke hepfo haranditse ngo ubwo Donald Trump yirukanaga umuyobozi ushinzwe iperereza, abashinzwe amateka bamureze ko akoresha igitugu. Mbese icyo kirego gifite ishingiro? Mu kinyamakuru cyitwa NPR ku itariki 17 z'ukwa gatanu 2017 haranditse ngo amagambo yandagazanya ya Donald Trump yavuye ku bintu by'ibihuha ahubwo yabaye nka kamere ye. Hano naho mu kinyamakuru cyitwa Newsmax umunyamakuru witwa Douglas Brankley yaravuze ati Donald Trump arimo kwigaragaza nk'umunyagitugu. Hepfo mu gihe yirukanaga umuyobozi mukuru w'iperereza witwa James Comey, akaba yarateye ikirenge mu cya mugenzi we witwa Richard Nixon ubwo yirukanaga umuhanga cyane witwaga Watergate. Aha naho arakomeza havuga ngo mu kwirukana James Comey, Trump yashize iyandagaza ku meza. Nshuti zanjye turibonera birimo kubera ahangaha, ibyagaragaye ku nyamaswa nibe birimo kugaragara no kwishonyo cyayo. Uko ni ukuri. Umva, tutitaye ku muyobozi byaba bigaragara aho ari we wese muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twebwe tugendera ku buhanuzi tugahita twibonera uburyo birimo kugaragazwa n'umuyobozi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ikaba ariyo mpamvu kubwo gufashwa n'ubuntu bw'Imana tudakwiye guceceka muri iyi minsi ya nyuma. Mbese ni iki Martin Luther yakoze mu gihe cy'ubugorozi bw'ubuprotestante yakoreye igihe ubupapa bwari buyoboza igitugu? Yabushyize ku karubanda. Muri iki dusoma mu ntambara ikomeye urupapuro rw'115 kwisubisoza hagati umugabane wa kabiri w'ibitabo bye ni Martin Luther wari ugendereye kugaragaza gushayisha mu bibi ndetse n'amahano yakorwaga n'ubuyobozi bw'ubupapa. Gukuraho izo nyandiko yaba ari ugutera imbaraga iterabwoba rya Roma kandi bigakingura amarembo magari ibibi byinshi kandi bikomeye. Nkuko Martin Luther yashyize ku karubanda ibyaha ndetse n'ubwicanyi by'ubupapa, mbese ni iki twe dukwiriye gukora nk'abadivantiste umunsi wa karindwi b'ukuri muri iyi minsi ya nyuma? Yego, ni ukugaragaza ubunyagitugu ni iterabwoba rigaragara mu nyamaswa ndetse n'ibigaragara mu gishushanyo cy'inyamaswa. Umva, ntabwo dukwiriye kugaragaza gusa igitugu n'iterabwoba rigaragara mu bupapa ndetse no mu gishushanyo cyayo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahubwo dukwiriye kugaragaza ubugizi bwa nabi bugaragara mu itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi. Ibyo tugiye kureba turasanga ko intumwa y'Imana yagaragaje ko ubwo itegeko ry'icyumweru rizaba rishyizweho ntabwo ubunyagitugu buzagaragara gusa mu nyamaswa, muri Kongere ya Amerika, mu madini, ahubwo bizigaragaza no mu baturage. Hano mu bihano by'itorero umuzingo wa gatanu ku rupapuro rwa 711 haranditse ngo igihe ubuyobozi bw'igihugu cyacu buzakandagira amahame abugenga kugira ngo bashyireho itegeko ry'icyumweru, ubuprotestante buzaba buhanye ikiganza n'ubupapa kandi nta kindi kizaba gikozwe uretse guha ubuzima bwo guhumeka ubwicanyi, kandi ubu bwicanyi bwamaze igihe kirekire cyane butegereje aya mahirwe kugira ngo bushyirwe mu bikorwa. Intambara ikomeye igipapuro rwa 398 amagambo asoza isubi ya mbere. Mureke amategeko yashyizweho na leta y'isi akurweho maze Roma yongera gusubirana imbaraga yahoranye mbere, kandi ububyutse no gutoteza n'akarengane yakoraga ntibizazuyaza kongera kubaho. Mbese ibi biraje? Yego rwose. Kandi ibi bivuga gutoteza n'akarengane birimo kuvugwa cyane. Ibi ngibi ni mwiteguro wo gushyiraho itegeko ry'icyumweru, bikaba bishushanya irangira ry'imbabazi. Bizahera kwanza kurangira ku badventiste, nyuma noneho bisoreze ku isi yose, kandi nyuma yaho gato hazakurikiraho ibyago 7, kandi nyuma yaho nibwo tuzibonera umwami. Mbese nditeguye? Mbese uriteguye? Iyo niyo mpamvu turimo kwiga uko bishoboka kose ijambo ry'Imana, Bibiliya ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi, kugira ngo tugaragaze nk'uko Luther yabigize ubuhakanyi buri mu nyamaswa, buri mu gishushanyo cyayo ndetse n'uburi mu itorero ry'abadventiste umunsi wa karindwi. Ndebera hano, mbese ni ibiki birimo kuba kuri David Gates? David Gates yahawe amabwiriza ko ibyo agomba kubwiriza, hanyuma arangije avuga ko adashobora kubwiriza akurikije amabwiriza ahabwa n'itorero. Ayo mabwiriza yahawe turasoma hano imbere, akaba ari amabwiriza yashyizeho na General Conference kugira ngo abashe kunganira abantu babwiriza ubutumwa bigenga. Aravuga ngo igihe cyose utujuje aya mabwiriza yose ntabwo ushobora guhabwa uburenganzira bwo gukora cyangwa se ngo wunganirwe cyangwa se ngo ushyigikirwe mu buryo bwose na General Conference. Nk'ibwiriza rya 6 riravuga ngo Number 6. Did I all right?
ababwiriza bigenga mu gihe bagiye gukora umurimo hanze ya diviziyo yabo bagomba kwanza kubanza kubona uburenganzira bahawe na union, kandi iyo union ikabaha uburenganzira bwo gukora umurimo bijyanye umurimo bagiye gukora, uburyo ungana, igihe uzamara muri iyo diviziyo nshya bagiye kugukoreramo. Ariko ndashaka kubaza ikibazo, mbese Kristo, Yohana Umubatiza ndetse n'intumwa bigeze bahamagara ku buyobozi bw'idini maze ngo bahamagare Yerusalemu, bahamagare bati yewe Kayafa, mbese byaba byemewe ko twamanuka nkajya kuri Yorodani kubatiza abantu, nkajya i Galileya kubwiriza ubutumwa, cyangwa se nkajya hirya no hino? Mbese bigeze basaba uburenganzira? Ntabwo byigeze biba, kubera ko bari bayobowe na Mwuka Wera. Nuko rero natwe turibonera uburyo igitugu mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi kigaragaza rwose. None ni iki David Gates yakoze? Ntabwo yigeze yemeranya n'ibyo. Hanyuma iyo dusomye mu mwuka w'ubuhanuzi, mwumva ibyo dusoma. Umva hano uko Ellen White yatwandikiye: ntukigere na rimwe mwemerera ikiganza cy'umuyobozi w'itorero cyangwa umuvugabutumwa uwo ari we wese ubabwira ngo ntiwemerewe kujya aha, ntiwemerewe kujya hariya. Nta na rimwe tuzigera tugushyigikira igihe cyose ugiye udakurikije amabwiriza tuguha, cyangwa se ngo ujye kugarura iyi mitima y'abantu bari ahantu twebwe ubwacu tubanje kukwereka. Arakomeza avuga ati Imana izaguha umugisha kandi uzakomeza ujye gushakisha imitima yatakaye ahantu hatandukanye. Izina ry'Imana rihimbazwe. None nyuma y'uko David Gates abangiye, mbese aba baramushize ku rutonde rw'umukara? Yego. Bona nubwo yari yiringiye ko umuyobozi mukuru Ted Wilson azamufasha, ntabwo yigeze ayimukorera. Uko niko bategetse David Gates ngo ntabwo yemerewe kujya kubwiriza ahantu hatandukanye cyangwa mu matorero runaka. Iyi niyo mpamvu abantu bose babwiriza ubutumwa, nyamara bakumva ko bagomba kubahiriza amabwiriza ya General Conference ngo bazabwiriza ubutumwa. Iminsi yabo irabaze, ngo ntibashobora gukora umurimo keretse bayobowe n'ikiganza cy'idini. Reka mbabwire, mwebwe mwese muvuga ko mubwiriza ubutumwa bw'iki gihe, nyamara mukaba mutashobora kwigana inzira Yesu yakoresheje, Yohana Batista yakoresheje, ndetse n'intumwa zakoresheje, ntabwo muzagira icyo mugeraho. Mwumva iki ngiki ntabwo byabaye kuri David Gates gusa, ahubwo byabaye no muri Caribbean. Reka dusome muri iki gitabo rero nawe yanditse cyitwa Sport and Migan, urupapuro rw'176 ku isubi yaho ya 5. Ararisobanura ati mbese tuzakomeza kugendera munsi y'amabwiriza y'itorero, tukagendera munsi y'ububasha bw'abantu 2 cyangwa 3 baturutse Battle-Creek? Turumva gutaka guturutse muri buri cyerekezo. Mbese abantu bizasaba ko begera ubuyobozi bw'itorero ngo barebe niba bahabwa uburenganzira bwo kujya gukora, cyangwa bazasohoka bajye gukora umurimo uko bashoboye bakurikije impano Imana yabahaye kandi bafashijwe n'Uwiteka. Reka dukomeze. Mbese n'ibiki nanone byabaye ku witwa Paul Miller, uyu no muri Bahamas? Yego, yaraciwe kubera ko yari afite radiyo yabwirizaga ubutumwa bw'iki gihe afashijwe n'Uwiteka. Uko rero nk'umwanzuro bamufatiye, baramusezereye bamushinja ko ubutumwa bwe burema ibice mu itorero. Ariko reka nkubaze, nibiki byabaye kuri Martin Luther? Mbese yaba yaraciwe? Yohana Wycliffe yaba yaraciwe? Umva, abantu bose bahagaze bashikamye ku Mana bazarenganywa, bazacibwa kandi bazarenganywa. Umva, ibi nibyo byabaye kuri Kristo ndetse no ku ntumwa. Mbese nibiki bizatubaho twebwe muri iyi minsi ya nyuma? Reka tujye mbere. Mbese Bill North avuga iki? Aravuga ngo ni igihe cyo guheza. None hano yashaka kuvuga iki? Yego, iki cyari igihe kijyanye no kweza abagore. Hakaba hari abayobozi bamwe barwanije iki gitekerezo cyo kweza abagore, bityo noneho bigatuma hari ahantu hamwe na hamwe udashobora kujya ngo wigishe iki cyigisho. None byarabaye, ahubwo birimo kuba, kandi tugomba kumenya ko bizarushaho kugenda biba bibi kandi bibi, kubera ko iyo babonye ko uri kuvuga ubutumwa bwa giprotestanti burwanya icyaha, burwanya igitugu, burwanya ubuyobozi bwa cyame mu itorero, ndetse bunarwanya n'ubuhakanyi buri mu itorero, ako kanya bahita baguheza. Ntabwo ari bose bazabikora, ariko ni benshi cyane muri iki gihe gisoza. Ubu ngubu barabanza bakareba ibyo wigisha, maze bakagutegeka ibyo ugomba n'ibyo utagomba kwigisha. Ntabwo gusa bikorwa n'abayobozi bakuru. Yego, turabona rwose ko hari uburyo abantu barimo kuremwa ibice n'abayobozi bakuru, ariko turabona n'abandi bizera
basanzwe rwose bivanguye ku buryo bukomeye cyane, kubera ko uzabona abo bizera badashobora gushyigikira icyigisho iki umubwiriza uyu n'uyu, ahubwo noneho si ibyo, ahubwo bakingira no mu bizera baza aha ngaha bakavuga ngo oya bariya abantu ni abahakanyi, ni abagome, ni abayobe, ntimuzigere na rimwe. Baragerageza uko bashoboye kose ngo abizera bagenzi babo badakoresha umutimanama wabo. Ibi nabyo ni igitugu, kandi ibyabaye mu gihe cya Kristo bavuga bati mbese twigeze tumushyigikira, kubw'ibyo rero ntimukigere na rimwe mumukurikira. Nuko rero ubwo turebe ko ikintu gike kivuga ngo Bibiliya n'impinduramatwara mu Bufaransa, mbese ni ikihe gice cya Bibiliya dusangamo iyi mikorere ya France yanga Bibiliya kandi ikayirimbura? Ni mu Byahishuwe igice cya 11. Ahangaha kandi ntabwo tubona gusa ibijyanye no kwanga Bibiliya, ahubwo turabonamo n'ikindi cyo guhererekanya ububasha, aho tubona ko imbaraga z'ubupapa nizo zatumye hazamuka iyi mpinduramatwara mu Bufaransa. Kuko dusangamo iki gihe cyari igihe cy'ubutegetsi bw'igitugu cy'ubupapa. Ubupapa rero nibwo bwabashishije Ubufaransa gukomeza gukora gutya kugeza mu 1798 ubwo Ubufaransa bwahuraga n'akaga. Hano ku murongo wa 2 w'igice cya 11 turahasanga havuga amezi 42. Mbese aya mezi yabavuye iki? Ni imyaka 1260 aho ububasha bwa papa bwayigaragazaga cyane. None ni iki cyabaye ku musozo w'amezi 42? Yahereye muri 538 nyuma ya Kristo agasoza mu 1798 nyuma ya Kristo. Ni iki cyabaye? Tubwirwa ko ubupapa bwakomeretse uruguma rwica. Icyo gihe nibwo ubupapa bwatakaje ububasha bwabo muri politike. Ndifuza ko buri wese yumva iki ngiki. Ku musozo w'impinduramatwara mu Bufaransa, Ubufaransa nibwo bwafashe papa bumuramuhagarika bumujyana mu buhungiro. Hari icyabaye rero, ubupapa bwahise bwitegura kuzagarukana igitero gikomeye cyane, kandi iki gitero tugomba kukibona mu minsi ya nyuma y'iyi si. Hanyuma ku murongo wa 3 ndetse no wa 4 turabona ibijyanye n'abahamya babiri. Abo bahamya babiri ni bande? Ni Isezerano rya Kera ndetse n'Isezerano Rishya. Kandi nanone kuri twe dushobora kuvuga ko ari Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, kuko handitse ngo musanga amategeko y'Imana n'ibiyihamya, nibatavuga ibijyanye n'iri jambo nuko nta mucyo bafite muri bo. Nuko rero nyuma haragaragaza uburyo hari inyamaswa yahise izamuka ngo igabe ibitero bikomeye ku bwoko bw'Imana. Iyo mbaraga ni iyihe? Ni inyamaswa yazamutse ivuye ikuzimu. None iyo nyamaswa yavuye ikuzimu mu zihe nzira? Yaturutse muri Egiputa ndetse no muri Sodomu. Turekere mu Byahishuwe igice cya 11 duhere ku murongo wa 7. Kandi nibarangiza guhamya kwabo, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo ibaneshe ibice. Intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini ari wo witwa Isodomu no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka, ari naho umwami wabo yabambwe. None ni ikihe gihugu muri aya mezi 42 mu 1798? None ni ikihe gihugu cyagaragaje iyi mico ya Sodomu ndetse na Egiputa? Sodomu ubunyasodomu, Egiputa ubuhakanamana. Aho Imana ivuga iti ntukigere nari mugira n'isano na Egiputa, ariko icyo gihugu cyavuga ngo nge nzakurikiza ibyo Egiputa yakoze. Icyo gihugu ni Ubufaransa. Intambara ikomeye urupapuro rw'195 ni ku isubi yaho ya 3 amagambo asoza. Mu bihugu byinshi by'Uburayi ubutegetsi bwayoboraga mu itorero na leta bwari bwaramaze imyaka magana menshi bugengwa na Satani binyuze mu mikorere y'ubupapa. Isubi ikurikira hasoza, ariko indi mbaraga ariyo nyamaswa yavuye ikuzimu yagombaga guhaguruka ikarwanya ijambo ry'Imana ku mugaragaro. Mukurikire noneho. Niki Ubufaransa bwakoze kugira ngo bwuzuze neza ibirango byaranze Egiputa? Bwatoye itegeko ryemeza burundu uguhakana Imana. Ku rupapuro rw'196 harabivuga neza ku isubi yaho ya 2 hagati. Ubufaransa nicyo gihugu cyonyine ku isi gifite amateka nyakuri yanditswe akiriho agaragaza ko nk'igihugu Ubufaransa bwigometse ku mugaragaro ku muremyi w'isi n'ijuru. Farakomeza ngo ariko Ubufaransa nicyo gihugu cyonyine mu mateka y'isi binyuze mu itegeko ryashyizweho n'inteko ishinga amategeko yacyo cyavuze ko nta Mana ibaho. Aha
none niki nanone Ubufaransa bwakoze bigahita byuzuza ibirango byaranze Sodoma? Nta kindi uretse kwemeza ubusambanyi. Tukiri ku rupapuro rw'196 ni ku isubi yaho ya gatatu amagambo aravuga ngo Ubufaransa bwerekanye imico yarangaga Sodoma mu gihe cy'impinduramatwara, ahagaragaye kwangirika kw'imico mbonera ndetse no gusayisha mu bibi bisa n'ibyaranze kurimbuka kw'imidugudu yo mu kibaya. Harya iyi nyamaswa yari iyihe? Ni inyamaswa yavuye ikuzimu, niyo yatanze uburenganzira bwo kwemeza ko nta mana ibaho. Icya kabiri ko ubusambanyi bukwiriye guhabwa intebe. Ikibazo ni ryari impinduramatwara y'Ubufaransa yarangiriye? Ni mu 1797 ndetse n'1798. Ikibazo, mbese ibirango byaranze inyamaswa yavuye ikuzimu byarangiranye n'1798 1799? Yego cyangwa oya? Oya, kubera ko n'uyu munsi turacyabona ibyo birango rwose, haba mu bihugu bitandukanye ndetse no mu madini atandukanye. Mu kubishimangira, Imana yonyine yari yavuze ngo inyamaswa yaturutse ikuzimu ntabwo izarimburwa ku isi ngo ikurweho burundu kugeza igihe Yesu azagarukira ubwa kabiri. Ni muri iki tujye mu Byahishuwe igice cya 20. Mbese tugiye he? Byahishuwe igice cya 20. Harya ngo ni inyamaswa yaturutse he? Yaturutse kuzimu. Hanyuma igihe cyayo kizarangira ryari? Igihe Yesu azabagarutse. Dusoma umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000. Kijugunya ikuzimu, arahakinga, ashyiriraho ikimenyetso yifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga. Reka tujye ku murongo wa 7. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa ave aho yari abohewe, azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi. Umurongo wa 9 ndetse n'uwa 10 akomeza atubwira ko Satani azakurwa ikuzimu, azaba agiye kurimburwa iteka ryose, azarimburanwa n'abagizi ba nabi b'abanyabyaha. Iki gihe rero nibwo ikuzimu hazaba hafunzwe by'iteka ryose. Ni ibihe birango byaje biturutse ikuzimu mu gihe cy'impinduramatwara y'Ubufaransa? Ni ukwemeza ubusodomu, guhakana Imana. Mbese ibyo bimenyetso twaba tubibona mu mareta uyu munsi? Ni iki cyabaye muri Amerika muri 2015? Ni ukwemeza ubutinganyi, abantu batingana bagashakana. None niki cyabaye muri Mexique? Niki cyabaye mu Burayi? Niki cyabaye hirya no hino? Hose barimo kwemeza imyitwarire ya Sodomu. Kandi kwemeza ubutinganyi ni uguhakana kw'Imana ibaho. Nimwirebera ahangaha muri Amerika y'Amajyepfo. Reka twirebere muri Mexique mu kinyamakuru kitwa Catholic Herald. Urukiko rw'ikirenga rwa Mexique rwameje ko abatinganyi bazajya bakora mariage. Tuzirikane ko Mexique yihariwe n'abakatolike cyane, kandi tuzirikane ikindi ko amabwiriza n'imiyoborere n'imikorere y'itorero gatolika ry'i Roma ariyo yagiye izana ibintu by'ubutinganyi. Niyo yateje impinduramatwara mu Bufaransa, niyo yazanye imyitwarire y'ubutinganyi, imyitwarire yo guhakana Imana. Nagira mbabwire ko byose byihishwe inyuma n'ubupapa. None niki cyabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2015? Bemeje n'abitegeko ry'ubutinganyi. Mureke dusubire mu Byahishuwe igice cya 11. Igice cya 11. Kubera ko, reka mbaze, mbese ubu Ubufaransa bwamaraga kwemera ubutinganyi bugahakana ko Imana itabaho, icyakurikiye ni iki? Mbese si intambara, si akarengane? Mbese si ugupfukama, si ukwangirika k'Ubufaransa kugeza ubwo buganya? Kuko iyo igihugu cyinjiye mu buyobe gisoza kirimbutse. Ibi kwari ugusohora k'ubuhanuzi bwahanuwe mu Byahishuwe igice cya 11 umurongo wa 5 ndetse n'uwa 6. Aravuga ngo, kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi, umuriro ubava mu kanwa ukotsa abanzi babo, kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi, uko niko akwiriye kwicwa. Bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo, kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago byose uko bashatse. Nibiki byabaye ku Bufaransa ubwo bwari bumaze kwemeza ubusodomu, ubutinganyi, ndetse bukemeza no ko Imana itabaho. Ako kanya hahise haza kumeneka kw'amaraso, hakurikiraho ibyago.
none niki kigiye kuba kuri leta z'ubumwe za Amerika igihe cyose bwamaze kwemeza ubusodomo ubutinganyi ndetse bukemeza ko Imana itabaho niki kigiye gukurikiraho ni ukumanuka kw'ibyago ariko mbere y'uko ibyago birindwi bimanuka ni ikihe kintu kigomba kubanza kubaho ni ukwemeza itegeko ry'icyumweru kuko handitse ngo umuntu naramye inyamaswa n'igishushanyo cyayo uwo nguwo ni nawe uzahura n'ibyago birindwi ariyo nzoga y'umujinya w'Imana ibi nibyo bigiye kuba kuri Amerika nuko rero ubwo tumaze kubona ibingibi bibaye muri 2015 tugomba kuba maso buri munsi kuko igihe cyari cyo cyose dushobora kumva itegeko ry'icyumweru none ubu naba ndaho nkwiriye kuba mbese naba ndi mu mwanya w'iby'umwuka nkuko bikwiriye mwiza ndashaka kuvuga urebye ibyabaye tariki 26 z'ukwa gatandatu 2015 n'ibizaba tariki 31 z'ukwa 10 2017 biragaragaza ko turushaho kwegera cyane icyo gihe tumaze kwibonera uburyo inyamaswa yaturutse ikuzimu yemeje ubutinganyi mu gihugu cyabo mbese uyu munsi twaba twibonera ukwemezwa k'ubutinganyi mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi mu buryo bubabaje turabyibonera none twaba twibonera uburyo iyi nyamaswa yaturutse ikuzimu irimo naho nukuri turibonera ibirango byayo mu itorero ntabwo ari muri Amerika gusa cyangwa muri Mexique twibonera ibirango by'ibyaranze Ubufaransa ahubwo turabibona no mu itorero ibi tubisanga mu matorero y'Abadventiste umunsi wa karindwi mbere yuko dukomeza nimureke tujye mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 23 kubera ko abantu benshi batekereza ko iyi ngingo iyo tuyigezeho turayikabiriza cyane tukarenga urugabano rw'ubusobanuro bwayo n'amareka mbabwire dukwiriye gusobanukirwa ko iki cyiciro cya LGBT movement ari idini iki gishingiye kuyobokamana ripfuye kandi burya iriyobokamana rifitanye isano na gusenga Baali ibi bikaba ariyo mpamvu Bibiri ivuga ko ubu papa ari Babuloni ikomeye ni nyina w'amaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi kandi ibizira byose byo mu isi biba bifitanye isano no kuramya Baali kandi no kuramya ku cyumweru ni ubupagani bwuzuye kandi mushiki wacu wayiti ubutumwa bwatoranije umuzingo wa mbere ko iyobokamana rishya rizinjizwa mu itorero mbese iryo yobokamana rishya ni irihe riyobowe n'ubuyobozi bushya mbese ntabwo ryaba rifite aho rihuriye n'imikorere ya LGBT movement kubera ko na LGBT nayo niyobokamana rishya yego ibyo nashaka kuvuga nuko iyi LGBT kwinjira ni umusaruro w'imiyoborere mishya yinjiye mu itorero igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 23 mureke duhere ku murongo wa 5 ariko tugende buhoro buhoro kugira ngo tubisobanukirwe yirukana abatambyi b'ibigirwamana bashyizweho n'abami b'Abayuda kujya bosereza imibavu mu ngoro zo mu midugudu y'Ubuyuda n'ahateganye n'i Yerusalemu hose agakuraho n'abandi boserezaga Baali imibavu bakayosereza n'izuba n'ukwezi n'inyenyeri n'ingabo zo mu ijuru reka tujye ku murongo waho wa 7 asenya amazu y'abatinganyi yari mu nzu y'Uwiteka aho abagore baboheraga inyegamo zo gukingira igishushanyo cya Ashera niki cyari gifatanye no gusenga Baali byari ubutingana mureke tujye mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 14 kubera ko ibi byari ukuramya Baali kandi ibi byari biranga rwose imyitwarire ya Sodomo mbese Yosiya yabigenje ate ntabwo yavuze ngo oya iri ni itorero ry'Imana Yosiya yarahagurutse arabirwanya muri icyo gihe cye yarahagurutse mu Protestant uyu munsi tugomba kuvuga ubutumwa nyamara uyu munsi w'itorero usangamo abatinganyi biyicarira batuje tugomba kubasanga nabo mbabwiye ngo mugende mu bafatanye amaboko yanyu mubakuremo oya abagomba guhezwa reka mbabwire mu bihame by'itorero umuzingo wa 5 haranditswe ngo abigisha nk'aba ngaba n'ababwiriza nk'aba ngaba bagomba kwirukanwa mu itorero igihe cyose abantu nk'abo babahakanye bari mu itorero kandi uyu niwo mwuka waranze Yosiya tugomba kubakura mu itorero icyo nashaka kuvuga gusa nuko ntabwo ari abayobozi bonyine babyigisha ngo usange babishyigikiye ahubwo hari n'abizera bavuga batoya dukwiriye kubareka tukigana nabo tugasengana nabo maze tukabumvisha uburyo hari imbaraga muri Yesu Kristo ishobora kubavana muri iyo myitwarire niki tubona mu itorero turibonera intambwe zihamye zerekeza ku kwemeza ubutinganyi mu itorero ibi turabyibonera
turibonera muri University ya Andrews, turibonera muri Lake University, turibonera mu zindi. Mwumve ubwo habaga ikibazo cyo kweza abagore, abantu benshi iyo biza kuba ari ikibazo cyo kweza abagore, abenshi bari guhaguruka bakagira icyo bavuga. Uri kubona uburyo kubijyanye n'ubutinganyi nta muntu n'umwe uri kugira icyo avuga, ndetse n'abavuga butumwa bigenga. Nyamara LGBT kabiri gushaka kubona umwanya uhamya mu itorero, none tukaba twibonera abantu benshi bicecekeye, ariko hagira ngo hejejwe umugore ngo abe pasiteri cyangwa abe umukuru w'itorero, abenshi baravuga. Izi universite zose ziri aha, Andrews University, Union Pacific Union College, yitwa Walla Walla University, izi zose zigeze ku ntambwe ishimishije yo kwemeza ubutinganyi. Kandi cyazengereje iyi nyamaswa yavuye ikuzimu ni ikihe? Ni ukwemeza ubutinganyi. Kandi byo ni ukwemera ko Imana itabaho, kandi byo bizana kukurimbuka. Hari umutwe w'amagambo aravuga ngo abana bakiri bato b'Abadventiste ubu barerekeza ku nzira yo kuba abatinganyi. Ahangaha turibonera umupasitoro muri Palm Springs arimo gutumira korali y'abatinganyi gusa. Ahangaha turibonera undi mugabo wihinduye umugore nk'uko twabigaragaje mu minsi ishize, akaba ari umukuru w'itorero, aho ari mu itorero rya Hollywood. Hano turabona undi muntu mu itorero rya Chico ry'Abadventiste. Ibi byose ni intambwe zerekeza ku kubihamya mu itegeko ubutinganyi. Nimureke dusubire mu Byahishuwe igice cya 11. Turasangamo ko abo bahamya babiri babwirizaga bambaye iki? Bambaye ibigunira. Ibigunira bishushanya iki? Bishushanya umwijima. None mbwira, urashaka kuba kwiyi Bibiliya buriya yambaye ibigunira? None se bishaka kuvuga iki? Oya, bishatse kuvuga ko aba Protestant b'icyo gihe babwirizaga ubutumwa ariko badashobora kubikora ku mugaragaro, kuko watinyukaga wese yarahanwaga akicwa, bityo bagomba kubikora mu ibanga. Ikindi mbese byaba bivuze ngo ubwo mbona ibi byaha mu itorero, reka noneho nicecekere mbwirize mu ibanga. Oya, ibyo byaba ari ukugambana, ibyo byaba ari ukwishyira ku ruhande kugira ngo udahura n'akarengane, utinjira mu bibazo by'iyobokamana. Dusubiye mu ntambara ikomeye turasanga ko ibyo bigunira ni abana b'Imana babwirizaga bakamamaza ubutumwa ariko batabikora ku mugaragaro. Ikibazo ni iki kiri kuba ku bana b'Imana, abadiyakoni n'abizera basanzwe bahagarara hirya no hino mu nzira bamagana ibijyanye n'ubutinganyi mu itorero? Mbese guverinoma yaba irimo kubasunikira mu mwijima ikabirukana? Mbese twaba tubibona? Yego. Mbese ibi bigomba kuba mu itorero? Yego. Ntabwo ari bose bazabikora, ariko ni benshi cyane bazabikora kandi bazacecekesha iri jwi. Niba ari ibyo, mbese twaba turi abasigaye kuki? Turi abasigaye bagizwe n'itorero rya Yosiya. None se twaba turi abasigaye kuki? Mu gitabo cya kabiri cy'Abami tubonye ko Yosiya yabonyemo ubutinganyi. None twebwe kuki turi kubona mu itorero tukicecekera? Mbese niki cyabaye kuri Eli n'abahungu be babiri? Yarababonye abona bakora ibyaha bikabije, ntiyigera bacyaha, ntiyigera abagorora, ntiyigera bahana, ntiyigera bashyira hanze. None ubwo twaba turi abasigaye biki? Dore ibi byose biri kugaruka mu itorero, inshuti zanjye. Benshi baravuga ngo ntimukavuge ibintu nk'ibyo. Mbese byaba biri mu itorero, tugomba guhagarara nk'uko Yosiya yahagaze. Nashaka kuvuga nimureke tuba abaprotestanti b'ukuri, kubera ko abantu benshi baravuga ngo gufata amakuru nk'aya warangiza ukayashyira ku karubanda ni ugutesha agaciro ubutumwa bw'Abadventiste. Ariko icyo nshaka kuvuga, ubu butumwa ntabwo bugenewe ab'isi, ubutumwa bugenewe ab'isi ndetse n'ab'itorero. Nta tandukanye rurimo hano. Nta butumwa bwihariye bugenewe itorero ndetse n'ubutumwa bundi bwihariye bugenewe isi. Burya nta n'umugayo kubona isezerano rya kera ryari rigenewe abayuda, ritari rigenewe abanyamahanga. Reka tugaruke mu Byahishuwe igice cya 11. Haravuga ngo aho ngaho niho Kristo umwami wabo yabambiwe. None ikibazo, mbese Yesu yaba yarabambiwe mu Bufaransa? Oya, kuko mu Byahishuwe igice cya 11 ku murongo waho wa 8 dusanga amagambo avuga ngo intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa mu mudugudu munini ari wo witwa Isodomu no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka,
ari naho umwami wabo yabambwe. None se Yesu niba atarabambwe aho ngaho byaba bisobanuye iki? Bivuze ko yabambwe mu ishusho y'abakiranutsi be bamukurikira. Mbese niki Ellen White yashushanije n'ubwicanyi bwakorewe mu Bufaransa? Yabushushanije n'ubwicanyi bwakorewe Bartholomew. Inshuti zanjye, ninde muri mwe uhaba warasomye ibi bintu akabyumva? Reka mbabwire, ngiye kubagaragariza iyi ngingo cyane. Data wa twese uri mu ijuru, ubwo tugeze kuri iyi ngingo y'ingenzi ikaba igiye kwiyongera ku byo tumaze kubona byose, ndakwinginze ngo duhe ubwenge bwo kumenya ijambo ryawe. Ndakwinginze ngo ufashe buri muntu wese asobanukirwe ko turi ku musozo w'iyi si, maze ngo buri wese yitegure. Kandi igomba kuba ari imyiteguro y'umuntu ku giti cye. Turabisabye mu izina rya Yesu Kristo, amena. Nimureba ahangaha ubwicanyi bwitiriwe Bartholomew. None ninde muntu wari wihishe inyuma y'ubu bwicanyi mu 1520? Tubwirwa mu ntambara ikomeye ko igihe Ubufaransa bwarimo bukora ubu bwicanyi bukomeye, ubupapa bwo bwafashe ururabyo rw'izahabu rubaha umuyobozi w'Ubufaransa y'impano. Urupapuro rw'198 amagambo ari hagati mu isubi ya gatatu aravuga ngo Papa Gregoire wa 8 yoherereje umwami Charles ururabo rwa roza rukozwe mu izahabu, kandi hari hashize amezi 4 nyuma y'ubwo bwicanyi. Munyumvira ahangaha, mu gihe ubwoko bw'Imana bwarimo burimburwa, Papa we yifatiye ururabo rw'izahabu arutanga mu impano. Nimumbwire niki cyabaye muri iki cyumweru i Fatima gikozwe na Papa? Papa yahaye uwo bita ngo ni Mariya ururabo rwa zahabu. Ni mu byisomera ahangaha, ni ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatanu 2017 ngo Papa Francis yatanze ururabo rwa zahabu aruhaye Madame w'Ifatima. Mureke noneho duhuze izi ngingo. Hano turibuka ko mu gihe habaga ubwicanyi bwa Bartholomew habonetse Papa atanga ururabyo rw'izahabu ku muyobozi wa politike. Uyu mupapa niwe wemeje abayobozi ba leta kwica abaprotestant. Ibi bisobanuye ko umuntu wese unyuranije agahakana inyigisho za mama bivuga Mariya, bivuze itorero katolika ry'i Roma, dore ngaho biranditswe ngo itorero ni mama. Ubwo rero bivuze ngo bareke tugaruke inyuma, bivuze ngo umuntu wese unyuranije n'inyigisho za mama agomba kwicwa. Ese byarabaye mu gihe cy'ubwicanyi bwitiriwe Bartholomew? Yego. None niki Papa yakoze mu minsi mikishize ahangaha? Yatanze ururabyo rw'izahabu kuri icyo kigirwamanakazi. Ibi rero bitugaragariza ko umuntu wese uzatinyuka kuvuguruza no kwigisha inyigisho zirwanya inyigisho z'uyu mugore w'itorero mama, utemera gupfukamira iki kigirwamana Mariya. Mwibuke ko bavuga ko Mariya afite ububasha ku buzima bwa none ndetse n'ubuzima bw'iteka ryose bugenewe abantu. Bityo rero umuntu wese urwanisha Mariya agomba guhanwa. Mbese ibi bigiye kongera kwisubiraho muri iyi minsi ya nyuma, nshuti zanjye, gutanga ururabyo rwa zahabu. Nanone hano turibonera ko burya kuramya Mariya bifitanye isano n'umunsi w'umugore. Yego nibyo, kubera ko akenshi uzasanga abantu bafata indabyo bakaziha ababyeyi babo, nyamara burya biba byibutsa amateka y'ubupapa. Dore ngibi mu magambo yo hepfo y'umutuku aravuga ngo uko ibihe byagiye bitambuka ku munsi w'icyumweru byaturutse mu bupagani, kandi kuri uyu munsi abana bafataga indabyo n'utundi dushimwe bakaduha ababyeyi babo b'abamama. None mu ndebere uburyo umunsi muhimbano witiriwe umunsi w'umugore usanga kenshi dutanga indabyo twizihiza umunsi wa gipagani wa bupapa. Reka mbamenyeshe ko umunsi w'umugore ni umunsi wo kuramya Mariya, nshuti zanjye. Burya ni nabyo biba bisobanuye kuramya ubupapa, kuramya itorero gatolika ry'i Roma nka nyina w'abamaraya. Twibuke ibintu byabaye mu Bufaransa ubwo Papa yafataga ururabyo rw'izahabu akaruha ubuyobozi bwa leta, kugira ngo bigaragaze ko umuntu wese uri buvuguruze inyigisho, amahame, imiyoborere byashyizweho n'itorero riyoboye andi, mbese n'ibiki byababayeho nuko bose bagombaga kurimburwa. Ngaho nimumbwire, ninde mu minsi mike ishize watorewe kuba perezida w'Ubufaransa? Ni Emmanuel Macron. None niki Papa Francis yamubwiye?
mbere yaramubwiye ngo agomba kugaruka ku mahame n'imyizerere ya gikristo mu itorero rye rya kera ya gikristo ya kera mu gihugu cye. Dusomere uyu mutwe w'amagambo aravuga ngo Papa Francis yibukije Emmanuel Macron w'Ubufaransa ngo yibuke amateka y'imihango ya gikristo mu gihugu cye cy'Ubufaransa. None izo nyigisho za gikristo mu Bufaransa ni izihe? Ni ukugaruka ku nyigisho z'ubupapa. Muri iyi nyandiko hagaragaza ko Ubufaransa aribwo bwabaye ubwa mbere kwiyunga n'ubupapa kugira ngo bigarurire isi. Nicyo cyabaye igihugu cya mbere. Nanone hakagaragaza uburyo ihinduramatwara ryo mu Bufaransa ari ryo ryazanye itandukaniro, munyumve neza, hagati y'ubupapa n'Ubufaransa. None munyumvire papa uyu umunsi aravuga ngo ibyo ngibyo reka tubishyire ku ruhande hanyuma ugaruke kuri nyoko. Bavandimwe, nimurebe uburyo Imana iri gukora ibitangaza bikomeye igahuza neza ibirimo kuba n'ibyo turimo kwiga mu ntambara ikomeye. Kandi tuzirikane ko ibi ngibi barimo kwita ngo ni amateka y'Ubufaransa nta handi byerekeje uretse ku kurenganya no kwica urubozo abaprotestanti. Menya ko Ubufaransa burya nibwo bwabaye ubwa mbere nk'igihugu cya mbere guha ibiganza kwishyira munsi y'ubutware bw'ubupapa, ariko nanone nicyo gihugu cya mbere cyeguriye igisirikare cyabo ubupapa, kubera ko ubupapa nta gisirikare bwari bufite. Kubw'ibyo rero ntabwo bwashoboraga kurimbura ya mahembe atatu tubona muri Daniel igice cya 7 aho tugaragarizwa ko amahembe atatu yagomba kurandurwa n'ubupapa. Ntabwo ubupapa bwari kubishobora keretse bubonye imbaraga za gisirikare. None ninde watanze igisirikare bwa mbere? Ni Ubufaransa. Igice cya mbere twabonye ko ubupapa bwabanje guha ubutware Ubufaransa, hanyuma Ubufaransa bwimika ubupapa mu 1798. Ubufaransa burimbura ubupapa bukoresheje icyo mu buhanuzi buvuga ngo gukomereka uruguma rwica. Ubufaransa burimo guhamagarirwa kongera gusubira ku gishyitsi. Noneho reka tuze, mbese ninde Ubufaransa bwaba buhagarariye muri iyi minsi? Kubera ko turabona ko mbere Ubufaransa nibwo bwabaye urufatiro rw'ubupapa, hanyuma noneho urwo rufatiro rurasenyuka. None uyu munsi mu minsi ya nyuma nihe tubwirwaho noneho igihugu gishobora guhagarara umwanya w'ubupapa? Ni Amerika. Ibi bivuze ko Amerika izafata umwanya noneho wo kuzamura ubupapa nk'uko Ubufaransa bwari bumeze. Haranditswe ngo mu butumwa bwo gushimira perezida mushya w'Ubufaransa Emmanuel Macron kubwo kwimikwa kwe, Papa Francis yaboneyeho kwibutsa uwo muperezida w'umugaturika amateka ye ku bijyanye n'ibyaranze ubukristo. Nk'uko bisanzwe bivuga ngo umukobwa mukuru w'itorero, Ubufaransa bwahindutse ubukristo muri 496 nyuma ya Kristo, ubwo umwami w'Ubufaransa witwa Clovis yabatizwaga na mutagatifu Remigius muri katedrale ya Reims. None aha ninde nyina? Ni itorero Katolika ry'i Roma. Mbega nshuti zanjye, buri munsi inshuro nyinshi cyane iragenda yigaragaza ubuyu bwayo. Nubwo bimeze bityo, kuva ku mpinduramatwara y'Ubufaransa, nubwo byagaragaraga ko Ubufaransa burwanya ubugaturika, Ubufaransa bwakomeje kugenda bwinjira buhoro buhoro mu bijyanye n'ubunyedini, ku buryo ntabwo byigeze bigaragara ko ifite imipaka n'idini nk'uko yakomeje kugaragara nk'aho yagira aho itandukaniye naryo. None ubu turimo kwiga iki? Ni impinduramatwara mu Bufaransa na Bibiliya. None ibi byaje ryari? Ni mu kwezi kwa 5 uku iki cyumweru. Arakomeza havuga ati umuhanga witwa Mark Andwell avuga ko Emmanuel Macron ubwe yigaragaza nk'umukatolika washyizemo umwuka, kandi haragaragaza ko ibyo bisobanuye ko nubwo bigaragara ko Emmanuel Macron atitabira iyo myizerere, nyamara mu buryo bugaragara yigaragaza nk'umuntu ufite amahame agenga ubukristo mu magambo ye. Uko kugaragara ko ubukristo bwe mu myizerere budashinga bishobora kongera kuzuka biturutse mu nzira zidasanzwe. Ngo ngwiki kongera nanone guhumeka. Ikintu mbona ahangaha nuko uyu munsi Ubufaransa buhagaze neza nk'igihugu gisanzwe kibanda ku by'isi. Uko rero kuba uyu mugabo yarigeze kuba umukatolike cyangwa se umukatolike w'umugwira, bigaragara ko katolike Ubufaransa bugiye kongera kuzamura imyizerere ya katolike. Kandi nk'uko twabivuze, Ubufaransa uyu munsi noneho ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko tugiye noneho ku cy'ubuhanuzi buvuga hari ibintu bigiye gukurikirana. Bigiye kuba bibi ku bijyanye n'amategeko, bigiye kuba bibi ku bijyanye n'ubusambanyi,
burayi ubukungu bugiye kumererwa nabi cyane, hazamuka ibintu by'intambara n'imvururu, kandi ibintu nimara kuba bibi cyane hazamurwamo ikintu cyitwa icyumweru, kandi ibyo nibyo bizaba bisubije ubupapa kongera guhumeka. Arakomeza bavuga ngo ahari Ubufaransa bushobora gushyiramo imbaraga bukajya mbere haba Burayi ndetse no ku isi yose mu gushakisha amahoro n'inyungu rusange. Buretse gato aha ngo ni icyiza rusange mu cyerekezo cyo gushakisha uburyo bwo gusubira ku mahame ya Katolike. Umukatolike akwiye gusobanukirwa ko inyungu rusange bisobanuye iki kuri we, ni ugutanga umudendezo wawe wo guhitamo. Bisobanuye gushyira ku ruhande umudendezo wawe bwite, bisobanuye gushyira ku ruhande umudendezo wawe wo guhitamo, umutimanama wawe. Mbese icyumweru cyaba kiri hafi inshuti zanjye, yego rwose, kuko biri mu cyerekezo cyo kurwanya ihungabana ry'ibidukikije. Bikavuga ko rero twese tugomba gusenga ku cyumweru, kuko n'ubundi twese dutuye kuri iyi si. Ntabwo papa yasabye Ubufaransa gusubira ku mahame ya Katolike, ahubwo hari ibindi yavuze ahangaha. Kuri kinyamakuru haranditse ngo Papa Francis yibukije umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, abayobozi babwo, ko bagomba gusubira ku gishyitsi cya gikristo bahoranye. Barababwira ati nimugaruke kuri nyoko, nimugaruke ku byo mwahozemo. Aha kuri uyu mutwe w'amagambo nanone haravuga ngo Papa Francis arihanangiriza abayobozi b'ubumwe bw'Uburayi kurwanya icyo bita populism na solidarity akoresheje ubufatanye. Ariko reka nkubaze, ni ikihe kintu abaturage b'Ubufaransa basengaga baramyaga kikaba cyarababashishije kwimika imyizerere y'ubupagani yo kuvuga ko nta Mana ibaho, kandi bakimbika cyane mu busambanyi? Ni ikihe? Basengaga ibitekerezo byabo. Mu by'ukuri baravuga bati ibitekerezo byanjye birakomeye kandi biri ku rwego ruhanitse, kandi ibyo ngambiriye bifite ububasha kurusha iki ijambo ry'Imana risaba. Bakavuga bati ijambo ry'Imana ntabwo rifiteho ububasha, ahubwo ububasha bwanjye bungenga ni imitekerereze yanjye n'ibyo mbona ko bikwiriye kuri jye. Ubwo ibyo bisobanuye ko inyamaswa yaturutse ikuzimu ifata ibitekerezo by'umuntu, ibitekerezo bye bwite, ikabishyira hejuru y'iki ijambo ry'Imana rivuga. Mbese muri mwe mwicaye ahangaha ushobora kumbwira irindi jambo dushobora gukoresha igihe ufata ibitekerezo byawe ukabisumbisha ijambo ry'Imana? Ni ubunyamwuka. Nanone kandi ibyo ngibyo bisobanuye kwisenga wowe ubwawe, kwiramya. Nanone aho ngaho bivuze ngo wowe ubwawe uba wigize Imana yawe. Uba uvuga ngo ibitekerezo byanjye, umuntu wese uvuga ku bitekerezo bye, imigambi ye iri hejuru y'ijambo ry'Imana, aba yihindukiye Imana, agatangira kwiramya aho kuramya iyamuremye. Ku rupapuro rwa 392 ni ku isubi yaho ya kabiri hagati havuga ko inyigisho zerekeye ibyo gusenga imyuka zigisha ko umuntu ari ikiremwa gikomoka ku ihindagurika ry'ibinyabuzima, kandi ko kuva cyabaho cyagenewe kuzageraho gihinduka kugeza aho kiba nk'Imana. Ubundi kandi zikavuga ko umuntu wese azicira urubanza ntazarucirwa n'undi, kuko ari ukurwicira. Intebe y'ubwami iri muri mwe. None niki Satani yabwiye Eva mu ngo bya Edeni? Yaramubwiye ngo ni ukuri ntabwo muzapfa, ahubwo muzamera nk'Imana. Mbega nshuti zanjye, ibi bigaragaza ko iyi nyamaswa yaturutse ikuzimu burya ntabwo yatangiranye n'impinduramatwara y'Ubufaransa, ahubwo yatangiriye mu ngo bya Edeni, kandi nanone ntabwo yigeze irangirana n'impinduramatwara y'Ubufaransa, ahubwo izarangirana nk'uko twabibonye mu Byahishuwe igice cya 20 nuko isi irangiye. Ahubwo ubu ngubu agenda yigaragaza mu buryo bushya, kubera ko Satani agomba kubanza kwigarurira ibitekerezo by'abantu, abigarurira ubupapa kuva mu 1798 kugeza uyu munsi. Uyu munsi arimo gukoresha iki? Arimo gukoresha ibitekerezo, imitekerereze. None umusingi w'urufatiro rwabo ni uwuhe? Ni umusingi w'umudendezo, kugira umudendezo ku Mana, kugira umudendezo ku mategeko, kugira umudendezo ku mutimanama. Intambara ikomeye, urupapuro rwa 200 ni ku isubi yaho isa nk'aho ari iya mbere hagati mu magambo. Ubufaransa bumaze kwanga kuramya Imana nzima, uhoraho uri hejuru mu ijuru, muziranenge uhoraho iteka ryose. Ntibyatinze maze buza kumanuka bugera ku gusenga ibigirwamana, maze bugasenga ikigirwamana kazi cy'ubwenge mu ishusho y'umugore w'inkozi y'ibibi. Buhagaze gatoya, niki Ubufaransa bwasengaga?
basengaga ubwenge. Hanyuma ibyo byabazanye kuki? Byabazanye ku gukora ibyaha bya Sodomu ndetse no guhakana ko Imana ibaho. None nibiki birimo kuba mu itorero ryacu uyu munsi? Nukuraba Imana. Icyo nacyo ni ikindi kintu kigaragaza ko ari imyizerere mishya imaze kwinjira mu itorero. Imyizerere ipfuye, kandi ibi ngibi nanone biratujyana ku kumenya aya magambo bavuze ngo ni umugore w'inkozi y'ibibi. Biratujyana nanone mu Byahishuriwe igice cya 17. Ibi byo kwigaragaza k'ubuyobe mu itorero bigaragaza uburyo ubupapa bubiri inyuma, kubera ko umugore ashushanya itorero, ubwo ni itorero n'irindi byishyize hamwe. Nshuti zanjye murabibona. Soma hangaha umutwe w'amagambo haravuga ngo ni isabukuru y'imyaka 130 igishushanyo cy'umudendezo kigeze mu mujyi wa New York. Iki nacyo ni igihamya kigaragaza ko ibyabaye Ubufaransa bwakoze kera ni nabyo Amerika igomba gukora. Bigaragaza ko icyo Ubufaransa cyamaze gukora kikarangiza, Amerika yo ihita ikomerezaho. Mu yandi magambo bahererekanye itoroshi. Kuva tariki 17 z'ukwa gatandatu 1885 kugeza uyu munsi hashize imyaka 130 ubwo ikibumbano cy'umudendezo cyageraga muri New York. Iyo yari impano y'ubucuti hagati y'Ubufaransa yagombaga gufashishwa mu kwizihiza isabukuru y'imitekerereze. Ikaba yari rigizwe hagati y'Ubufaransa na za guverinoma za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngo imitekerereze ni iyihe mitekerereze yari ifitwe n'Abafaransa ubwo bafataga umwanzuro wo kwizihiza kino gishushanyo? Yari imitekerereze yo kwimika ubutinganyi ndetse no guhakana Imana. Mbese byaba bije muri Amerika? Yego, birahari rwose. Nereka nkubaza ikibazo, ni iki abaturage bo mu Bufaransa bavuze ko ari cyabaye intandaro yo kuba bo baramya ubwenge, maze bigatuma bashyira imbere ko Imana itabaho, bakaramya ikigirwamana ndetse bagafata n'umwanzuro kwemeza ubusambanyi bwihandagaje? Bavugaga ko bashaka kurwanya ubwaka, kuko bavugaga ko ubuprotestante, imyitwarire yabo y'abaprotestante niyo yatumye mu gihugu habamo akavuyo kose n'imibereho mibi iri mu baturage. Bati noneho tugomba gukora uko dushoboye kose tukarandura ubwo bwaka, ubwo buyobe. Bati noneho abo bantu bose bashyigikiye iyo myizerere mureke tubarandurane n'imizi, mureke tubakureho maze tubone uburyo twikurikiriza ibitekerezo byacu. Intambara ikomeye ku rupapuro rwa 200 ku isubi ya 3 uwafunguye umuhango wo kuramya ikigirwamanakazi cy'ubwenge yaravuze ati, bantu bashinga amategeko, ubwaka bwavuye mu nzira maze ubwenge bubona icyanzu. Ni bande biswe ngo nabaka? N'abagorozi b'abaprotestante. None ninde uyu munsi papa yita ngo nabaka? Nabo bose bahamya ko Bibiliya ari ukuri kuzuye, nabo bose bafite ukuri kuzuye. Reka nkubaza ikibazo, mbese twaba twibonera noneho ibintu byo kuramya imitekerereze mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi cyane rwose, hakurikijwe noneho ibintu byo kwinjiza ubutinganyi butandukanye mu itorero ndetse no kweza abagore? None reka nkubaze, ni bande noneho bari kwita ngo nabaka uyu munsi? Nabo bantu bose bahagaze ku mahame y'ijambo ry'Imana. Ese murabyirebera? Birasobanutse. Noneho ni iki papa yakoze kugira ngo ahamagarire Ubufaransa gusohora inkota maze butangire bwica abaprotestante? Yarabise ngo ni abantu b'abapfapfa bakomeye mu mutwe, barwanya amategeko y'igihugu, bica gahunda. Mwibuke nanone papa yavuze ko abantu bose bishingikije ku mategeko y'Imana ngo abo ngabo bararwaye, bafite intege nke, bataye umutwe. Intambara ikomeye urupapuro rwa 201 ni ku isubi yaho ya 5. Ntabwo Roma yatinze gukaza ubwoba bwayo bushingiye ku ishyari. Papa yabwiye umusimbura w'umwami w'Ubufaransa ati, buriya bupfapfa, avuga inyigisho z'ubuprotestante, ntibuzatera urujijo kandi ngo busenye idini, ahubwo bizateza urujijo ibikomangoma n'abakomeye kandi busenye amategeko, gahunda n'inzego byo mu bihugu. Mu myaka mike yakurikiyeho, intumwa ya papa yaburiye umwami ivuga iti, nyakubahwa, ntibakagushuke, abaprotestante bazabangamira imitegekere myiza y'ubutegetsi ndetse n'iy'idini. Ingoma iri mu kaga kamwe n'ako itorero ririmo. Gutangira kw'imyizerere mishya uko byagenda kose kuzana n'ubutegetsi bushya. Hepfo gato, uko niko Roma yashoboye gukoresha Ubufaransa maze bwanga ubugorozi, gushaka gukomeza ingoma, kurinda abakomeye ndetse no gukomera ku mategeko. Nibyo byatumye ku nshuro ya mbere inkota yo gutoteza ikurwa mu rwubati mu Bufaransa. None ni bande papa yita ngo nabaka?
ni abantu bose ngo batera amacakubiri, nabo bose bizera ngo ukuri kutanyeganyezwa. Erega urebye ngo niba abandi badashobora kwiyunga mu ishyirahamwe rya ecumenisme, ahangaha nagira mbabwire ko abaka ni abagabo n'abagore bifata bagashyiraho itegeko riha uburenganzira guhakana Imana, gutingana no gusambana. Bakavuga bati rero kugira ngo twikurikirize imigambi yacu, dukurikize uko ibitekerezo byacu bituyobora, dukwiriye kureba uburyo twarimbura abo bakabo ku ruhande. Aba babwiriza ukuri guhamye kwa Bibiliya. Icyo nshaka kongeraho, nk'uko twabibonye mu Bufaransa bagiriwe inama yo gukura inkota mu rwubati. Iyi nkota ntabwo yari inkota nyayo, yari inkota yo gutoteza abana b'Imana. Nk'uko byagenze rero icyo gihe, natwe dukwiriye kugira inkota nzima yo kugira ngo turimbure iki kigirwamana cy'imitekerereze ya kimuntu. Nta yindi nkota twakoresha uretse ijambo ry'Imana, ukuri kwayo. Ariko nanone tuzirikane ko nabo kugira ngo nanone bongere barimbure iyi nkota y'ijambo ry'Imana, bagomba gukora uko bashoboye kose rigakurwaho. None Elena White avuga iki ku bijyanye n'abadivantiste b'ukuri bazagera ku rwego rwo kumvira ijambo ry'Imana? Ngo bazitwa ngo iki? Bazitwa abaka. Igitabo yise ngo ni Fundamental of the Christian Education, twavuga ngo ni amahame y'uburezi bwa Gikristo. Ku rupapuro rwa 289 ku isubi ya mbere mu Cyongereza haravuga ngo igihe cyose tumaze gushyikira urwego Imana yifuza ko tugeraho, ab'isi bazabona abadivantiste umunsi wa karindwi nk'abantu bataye umutwe, abantu biyemera, abantu bataye umurongo, abahezanguni. Ibyo ni ukuri, ariko dukwiriye kwibaza twebwe ubwacu, niba tutageze kuri uru rwego dukeneye kugeraho, tuzajya hanze duhore twivuga twitaka. Niki Ubufaransa bwakoze ubwo bwari bumaze gushinga igishushanyo cy'umudendezo ndetse bugashyira imbere imitekerereze ya kimuntu mu mwanya w'ibyanditswe byera. Hahise hakurikiraho gutwika Bibiliya. None ikibazo ni iki? Mbese ubupapa ntabwo bwashyize imihango y'abantu hejuru y'ijambo ry'Imana? Yego rwose, kandi ibyo nabyo ni ugutwika Bibiliya. Ubufaransa nabwo bwifatira imitekerereze yabwo ubushyira hejuru y'ijambo ry'Imana. Urupapuro rwa 201 ku isubi yaho ya 3 aravuga ngo mu kanya gato uwo muhango wakurikiwe no gutwikira Bibiliya mu ruhame. Mbese batwitse Bibiliya? Yego. Kubera iki? Kubera ko yakiragaho iteka imibereho yabo, ubuyobe bwabo n'imitekerereze yabo ipfuye. None ni ibiki biri kuba mu itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi? Ni ugutwika Bibiliya. Kwinjiza ubutinganyi mu itorero ni ugutwika Bibiliya. Mbese wigeze wumva umugabo uvuga ngo dukwiriye kureba uburyo twakuramo inyandiko zituzengereza kugira ngo noneho tujye twiga twumva dutuje dufite umudendezo? Muri iyi mibereho ya LGBT ubutinganyi nta kibazo, numvise abantu bavuga ngo ntabwo dukwiriye gufata Bibiliya ukwiri neza neza, kubera ko hari amasomo amwe n'amwe nk'umubare w'igice cya 18, igice cya 20, ibyo ntabwo dukwiriye kubifata uko byanditswe, ndetse kimwe n'andi masomo yose ashobora kuba aciraho iteka iyi mibereho y'ubutinganyi. Uyu mupasiteri wo kuri Avandel yaravuze hano mu magambo y'umutuku ngo murakomeza gushyushya imitwe y'abantu muvuga ko Bibiliya irwanya ubutinganyi, ariko genda gerageza gukomeza kubafasha kugira ngo mwumve ko icyo ngicyo ari ikibazo cy'imisobanukirwe, kubera ko umuntu ashobora kumva ko ibyo ngibyo ari n'amafuti. Hano ndetse no mu Buholandi nabo barimo gutwika Bibiliya mu buryo bw'umwuka. Umva, uburyo barimo gutwikamo Bibiliya ni uburyo barimo kuyisobanura bakurikije ibitekerezo byabo. Indi nzira nanone ni uburyo barimo gukoresha izi Bibiliya nshya zigenda zaduka, ni uburyo bucya bwo gutwika nanone Bibiliya. None ahangaha witwa Miles Gillespie ari kuvuga iki? Nawe arimo guhamya ko LGBT ari ingenzi. Ati tugomba gukora uko dushoboye kose kugira ngo tubone ko abo bantu bari mu itsinda rya LGBT bageze mu itorero, bakaza bakicaramo, bakaba bizera b'itorero ndetse bakaba n'abayobozi b'itorero. Uyu nguyu ni umupasiteri w'umudivantiste nshuti. Kandi kibabaje nta na kimwe kigeze gikorwa, nta na kimwe. Ahangaha dufite uwitwa Danny Akers, aha ari kumwe n'umugore we. Uyu nguyu se aravuga iki? Aravuga ngo igihe cyose turimo kwiga ijambo ry'Imana birakwiriye ko tujonjora amasomo amwe namwe tukayatera umugongo ya kera. Ibi twabyita iki? Ibi twabyita gutwika Bibiliya, kandi barimo kuyitwikira ku mugaragaro. None kamubaze, mbese inyamaswa yaturutse ikuzimu yabiri mu itorero ryacu? Irimo rwose. Aha nanone dufite uwitwa Alicia Johnston, ariko reka tumuvuge twamuvuga
twabuvuzeho byinshi. Aha naho twifitiye uwigeze kuba umupasiteri uri mu zabukuru. Hano mu magambo y'umutuku ari hepfo yaravuze ngo twari dukwiriye kwishimira cyane ko itorero ryakomeza gukura kandi rigakomeza no guhinduka kugeza ubwo rihinduka umuryango wa Kristo, aho urukundo rufite imbaraga kurusha amategeko ndetse n'abantu bakaba bafite agaciro kurusha amahame. Mbese urabyibonera? Na yahe mahame yatumye Ubufaransa bugera ku kurimbuka? Ni amahame y'ubupapa. Dusoma ahangaha imbere urupapuro rwa 201 ntigwisubiye aho ya gatatu haravuga ngo ubupapa nibwo bwari bwaratangiye icyo gikorwa cyo kuhakana Imana cyasohozaga. Imitegekere ya Roma niyo yazanye iyo mibereho, haba mu mibereho y'abantu n'abandi, mu bya politike, mu by'idini, yashoraga igihugu cy'Ubufaransa mu irimbukiro. Ndifuza ko mu minota mike isigaye buri muntu wese yatega amatwi neza, hanyuma araza kumbwira icyo yumvise. Ubwo tugiye gusoma aya magambo akurikiraho, mujye kumbwira niba byose tumaze kubona bigaragara n'ibyo tugiye kubona bigaragara muri Amerika. Niba ariko bimeze, duhita tumenya ko impinduramatwara igiye kuza. Kumena amaraso bigiye kuza muri Amerika, itoteza rigiye kwinjira muri Amerika. Ariko no mu gitabo cy'uburezi byanditswemo, yego haranditswe ngo inyigisho zashoye Ubufaransa mu mpinduramatwara ubu zirakora bwangu ngo zinjize isi yose mu makuba nk'ayo zinjijemo Ubufaransa. Mwumva aya magambo ku rupapuro rwa 203 ni kwisubiye aho ya 4 hagati mu magambo. Ariko mu gihe Roma ariyo yagengaga igihugu, umurongo usoza bakire bahemukiraga abakene maze abakene bakanga abakire. Mbese ibi byaba bigaragara muri Amerika aka kanya? Yego rwose. Kandi ni nako bimeze umusaruro w'ubuyobe. Urupapuro rwa 203 kwisubiye ya nyuma hagati. Umutwaro wo gutanga ibyabeshagaho itorero na leta wari ku mutwe w'amatsinda ya rubanda rugufi ndetse n'uruciriritse yakwaga imisoro n'abategetsi ba leta ndetse n'abayobozi b'idini. Muhagaze gato. Ikibazo ni bande batangaga umusoro munini bikaba byarateje impinduramatwara mu Bufaransa? Haranditswe ngo ni rubanda rugufi ndetse n'uruciriritse. None ayo mabwiriza yaturukaga hehe? Ubupapa i Roma. None nibiki birimo kuba hano muri Amerika? Mumve aya magambo uko avuga hangaha ngo ni bande bishyura. Inyigo zigaragaza ko abakene n'abantu baciriritse ari bo batanga imisoro myinshi kurusha abakungu. Ibi ntabwo bikorwa muri Colorado gusa, ahubwo birakorwa no mu gihugu cyose cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. None ikibazo mureba hangaha haravuga ngo 25% y'abamiliyoneri batanga amafaranga make cyane y'imisoro ugereranije n'abanyamerika baciriritse. Niko inyigo zabigaragaje. None ubwo twitege muri ibi bihe byacu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagiye kubaho impinduramatwara. Reka dusomeye ku ntambara ikomeye kuri urupapuro rwa 206 hagati mu magambo haravuga ngo ikiyongeye kuri ako kaga kari rusange nuko igihugu cyose kibonye mu ntambara yamaze igihe kirekire kandi yasenyaga cyarwanaga n'ibihugu bikomeye byo mu Burayi. None niki kirimo kuba hangaha muri Amerika? Niye ntambara tumaze imyaka myinshi turwana kuva mu 2001. Ni intambara y'iterabwoba. None tugeze he? Harakomeza havuga ngo igihugu cyari hafi yo gusenyuka burundu, abasirikare basabaga ibirarane by'imishahara batahembwe. None reka mbabaze, ibyo byatewe n'umuyoborere y'abande. Ariko reka mbabaze ikindi, uyu munsi ni bande baba bajyana baba perezida w'umudemokrate, perezida w'umurepublike? Ni abayobozi b'abakatoliki, ni abajesuite babagira inama. Ibyo bigatuma igihugu gihora buri gihe mu bihombo no mu myenda. Kandi twabwiye ko mu gihe impinduramatwara y'Ubufaransa byagaragaye ko abajesuite bo nibo bahazamukiye cyane barushaho kuba abakungu mu gihe abandi bajyaga hasi. Niyo mpamvu ibi bitekerezo biri kuvuga ngo mureke duhembe abantu amafaranga menshi maze tubake imisoro myinshi. Nyamara usanga ya misoro n'ubundi ni bande bayishyura? Niba abakene n'abantu baciriritse. Abarepublike nabo baravuga ngo ni mureke kujya mu tuzamura ubukungu, duha amahirwe abakungu b'abaherwe barushaho kugira amafaranga menshi. Ariko reka mbabaze, mbese Bibiliya ivuga iki ku bijyanye n'abaherwe batigeze bahinduka? Mbese bigera bita ku bakene? Reka da, ahubwo barayigumanira. None aya mabwiriza n'aya mahame araturuka he?
ahangaha dushobora kubona ikirimo kujya mbere. Ubupapa burimo kurema ikibazo kugira ngo abe aribwo n'ubundi buzaza buzanye igisubizo, kubera ko tuzi yuko imwe mu mpamvu zizatuma itegeko ry'icyumweru rishyirwaho ni ukugira ngo bongere babone ko ubukungu bwazahurwa. Niyo mpamvu ubona ko barimo gukoresha uko bashoboye kose ngo abantu bagire umutungo winjira muke, abakene barusheho kuba benshi. Noneho umunsi bazagira icyo babasaba, abo bakene bose bazemera gupfukama ngo babone ko babona imibereho y'iyi si. Nk'uko bivuze rero ku bijyanye n'ubukungu, ni nako bimeze ku mitekerereze itunganye. Bari gukora uko bashoboye kose ngo bagabanye abantu, bate ubunyangamugayo burundu, kubera ko bazi ko abantu bamara guta ubunyangamugayo bazahinduka abanyabyaha biyandarike, kandi bazi ko nk'uko babivuga ngo Amerika iramutse icitse intege kicara, isi yose yadupfukamira. Ku rupapuro rwa 204 ni ku isubi yaho ya 3 amagambo abanza n'asoza. Kubwo gukoresha ishyari ry'abami ndetse n'amatsinda y'abagari ku butegetsi, Roma yari yarabateye kugumisha abaturage mu buretwa. Hepfo guhenebera mu mico mbonera nibyo byabaye ingaruka ikomeye cyane, iruta inshuro 1000 umubabaro wo ku mubiri watejwe n'iyo politiki. None ninde wazanye guhenebera kw'imico mu Bufaransa? Nitoro Gatolika ry'i Roma. Noneho mu gihe ubupapa burimo kuvuga ngo ndiki kugira ngo ncurubanza, niki arimo kugaburira iyi si uretse ubunyamaswa bwaturutse kuzimu? Umwuka uracyari wa wundi. Hano kuri iki kinyamakuru haravuga ngo papa amenyesha itorero, yarababwiye ngo nimwemere rwose abagatolika batandukanye n'abo bashakanye, mwemere abatinganyi, mwemere n'abatinganyi b'abagore hagati yabo. Umvire rero amagambo, abantu batandukanijwe ubundi muri Katolike, abantu batingana ari abagabo cyangwa se abagore hagati yabo, bashobora kuzana n'abo bashakanye mu rusengero bagakora inshingano mu itorero ryabo nta kibazo, kuko abo bantu ni Babuloni ikomeye, ni icumbi ry'abadayimoni, ni ahantu harindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Ibyo nibyo byigaragaza. Nshuti zanjye, turabwirwa ku ntambara ikomeye ku rupapuro rugiye gukurikiraho, tubwirwa ko hazamutse ibintu byo gusenga ubunyamwuka. Abanyamwuka rero hari abandi basigaye ku ruhande. Mbese abo basigaye ku ruhande basigaye bahanganye n'iki? Basigaye bahanganye n'ubwicanyi bwa Roma, bw'ubupapa. Reka nkubaze ikindi kibazo. Kuki uyu munsi dufite abantu benshi bitwa ngo ni abahakanamana? Nta kindi kibitera, ni ubupapa, ni itorero ry'i Roma. Urupapuro rwa 205 ni ku isubi yaho ya 2. Roma yari yarerekanye imico y'Imana mu buryo butari bwo, kandi yari yaragoretse amategeko yayo, bityo abantu banga Bibiliya n'uwayandikishije. Roma yari yarategetse abantu kwizera inyigisho zayo mu buhumyi, kandi yishingikirije ku byanditswe. Ibyo byatumye Voltaire nabo bari bafatanije bangira hamwe ijambo ry'Imana, maze bakwirakwiza ahantu hose inyigisho z'uburozi zihakana Imana. Ni kuki mu Bufaransa hagaragaye kwihakana Imana kandi hakaza ubutinganyi buteye isoni? Nta kindi cyabiteye n'inyigisho z'itorero Gatolika ry'i Roma byasimbuje inyigisho zazo zipfuye ibyanditswe byera by'ukuri. Mu bihamya by'itorero umuzingo wa mbere kuri page 76 mu Cyongereza haranditswe ngo Ellen White yaranditse ngo neretswe ko iyi sabato y'ukuri za kubahirizwa nk'uko bikwiriye, ntihari kubaho abahakana Imana cyangwa utizera. Abubahiriza isabato by'ukuri bari kuba baravanye isi mu busambanyi. Reka mbabaze, tugendeye kuri iri subi tumaze gusoma, n'abantu bangahe muri Amerika bakizera Bibiliya? Nshuti, ntabwo ari ugupfa gusoma intambara ikomeye gusa, ahubwo ni uguhuza ibyo dusoma n'ibigaragara hanze muri iyi si. Nimwirebere amagambo ahangaha. Amagambo yasohotse tariki 15 z'ukwa gatanu 2017 aravuga ngo ubushakashatsi bugaragaza ko abanyamerika bake cyane aribo bizera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Hepfo baravuga ngo imyaka 30 ishize abanyamerika bemera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana by'ukuri, umubare wabo wagiye ugabanuka, mu gihe umubare w'abemera ko Bibiliya ari ihuriro ry'ibitekerezo, imigani ndetse n'amateka yanditswe n'umuntu, umubare wabo uragenda wiyongera cyane. Biragaragara cyane ko abantu bafite iyo mitekerereze ni abasore bakiri bato, kandi bigaragara ko intera yo kubyemera no kubihakana iragenda irushaho kwiyongera ku ruhande b'ababihakana.
Ibi biragaragaza ko uko imyaka irushaho kujya mbere abantu bihitira ngo n'abanyagihumbi b'iki gihe bararushaho kwanga Bibiliya ku buryo igiye gushyirwa ku ruhande. None niki cyabaye mu Bufaransa? Nuko habayeho kurimbuka. Abanyamerika b'ibyiciro byinshi bitandukanye bemera ko Bibiliya ari igitabo cyera, ariko ntabwo bizera ko imbaraga y'Imana ishobora kugaragara muri cyo. Ibi ngibi bishobora gusobanura ko abenshi muri bo bizera ko byabaye kera, ariko bakumva ko babiyisoma kugira ngo bagire nawo ubugororangingo bashyiraho. Baravuga bati niba umuntu atari Imana, umuntu akaba ariwe wanditse Bibiliya, abenshi rero bumva ko bagomba kuyigiraho ikibazo. Kubw'ibyo rero nk'umusaruro bakuramo bahura n'ingaruka zo kuba Abanyamerika benshi baramaze gusubira inyuma mu mubare ku bijyanye n'imyitwarire myiza, ku bijyanye cyane n'icyo Bibiliya ivuga. Igihugu cyabo gishobora kuba kigaragara ubu ngubu ku bijyanye n'izamuka mu baturage, ku bijyanye n'imyitwarire yabo. Ibi ngibi bikaba biterwa n'uko basubiye inyuma ku bijyanye n'imyumvire mu bya gikristo. Ibi byabagejeje ku gushakana kandi ari abatinganyi. Icya kabiri, gukora ubusambanyi mbere y'uko bakura. Ibi bituma noneho bishimira cyane kuba bajya no mu biyobyabwenge no kwiyahura biyahuje ibiyobyabwenge cyangwa se ibinini. Ibi bisobanuye ko abaturage bo muri Amerika, baba abasore cyangwa abakuru, barashaka gukoresha ibitekerezo byabo, imyumvire yabo hejuru y'ijambo ry'Imana ku bijyanye na LGBT, ku bijyanye no kubyara, ku bijyanye no gukora ubusambanyi. Mbega nshuti zanjye, murabyirebera, murabona aho turi. Nimwirebera ahangaha haravuga ngo Abadventiste barimo gushakashaka impamvu umwe mu bantu mu bizera b'itorero ava mu itorero asohoka yigendera. Ahubwo se noneho abo ngabo basigaye mu itorero baba bameze bate? Basigaramo gusa bagaragara ariko batari nibo bamerewe nabi kurenza abandi, kuko nabo usanga badaha agaciro ijambo ry'Imana, ahubwo baguma mu rusengero kugira ngo basubize abandi kwinjira. Ellen White aravuga mu ntambara ikomeye ku rupapuro rwa 427 amagambo asoza, aravuga ngo ntitwahangara gukoresha ijambo ry'Imana, ntitwabasha kugabanya ku mategeko yayo yera, ngo twigishe ko hari umugabane umwe w'ingenzi, hakaba n'undi udafite agaciro, kugira ngo dukunde twemerwe n'ab'isi. Nyamara ubu dufite abapasiteri bavuga ngo iki gice cy'umwuka w'ubuhanuzi cyarahumetswe, ariko iki cyo ntabwo cyahumetswe. Nyamara byose twabisanga mu gitabo kimwe, mu mwuka w'ubuhanuzi, kandi ibyo bigakorerwa mu itorero. Ibi bisobanuye ko umwuka watumye habaho impinduramatwara mu Bufaransa uyu munsi irahari ahangaha, ndetse no mu itorero. Umwuka w'inyamaswa aturutse ikuzimu. Urupapuro rwa 204 amagambo asoza yambukiranya. Ingaruka z'ibi byose zari zitandukanye cyane n'icyo Roma yari yaragambiriye, aho gushobora kugumisha abantu benshi mu kumvira amahame yayo mu buryo bw'ubuhumyi. Umurimo wayo wabateye kuba abahakanamana n'abaharanira impinduka. Amahame n'inyigisho bya Roma barabisuzuguye, babifata ko ari ibinyoma by'abapadiri. Babonaga ko abayobozi b'idini ari ishyaka ribereyeho kubakandamiza. None niki kigiye kubaho ubwo abaturage bazavumbura ko batoye umurepublicain ntibyagira icyo bitanga, batora umudemokrate ntibyagira icyo bitanga. None ubu bamaze kwitorera papa, nawe ntacyo abamariye. Niki kizakurikiraho? None niki kigiye gukurikiraho hano muri Amerika? Hagiye gukurikiraho impinduramatwara ikomeye, hagiye gukurikiraho ubwicanyi. Reka nkubaze, mu Bufaransa ni bande bahindukiriwe n'abaturage? N'ubupapa, n'abami, n'abantu bose bari bifatanije nabo. Abantu bose batifatanije n'abaturage barabahindukiranye, babamerera nabi. Ngaho mbwira, abaprotestanti bo bari bibereye hehe? Abaprotestanti bari bibereye mu butayu. Imana ishimwe cyane. Mu gihe ibyo byose byabaga, nta muprotestanti n'umwe wari ukiri muri Paris, bari baramaze kwigendera, baravuye mu mijyi bigereye mu cyaro. Imana ihimbazwe. Ibyo nabyo biratwibutsa ibyabaye muri 70 nyuma ya Yesu Kristo. Nta mukristo n'umwe warimbukiye muri Yerusalemu, bose bari bigiriye mu misozi. Kandi tubwirwa ko imijyi y'isi ya none bose bazahura n'ibihano by'Uwiteka. Aha harimo ingingo yo gutura mu cyaro. Kandi hari icyo nshaka kongeraho, nuko abantu bose bahindukiye bakiyunga n'ubupapa, bose bahuye n'akaga. Si ugupfa kubivuga gusa, ahubwo n'imico ikwiriye kubigaragaza. Reka twongere tujye mu byahishuwe igice cya 17. Ikibazo mfite ni iki ngiki: mbese ba bandi bakoze impinduramatwara baba barahindukiranye ubupapa?
yego abapagani binjijwe mu bupagani baba barahindukiranye ubupapa yego aricyo ushaka kuvuga nuko ibikoresho byose by'ubwicanyi n'ubugizi bwa nabi byahimbwe n'ubukatolike itorero katolika ry'i Roma maze bakabikoresha bica abaprotestanti n'abagorozi abantu b'impinduramatwara barabahindukiranye nabo bari byo bakoresha babica mbese bari bazi ko n'iyi mikino yo kuri za video berekana izabarimbura abajesuite bayikoze batekereza ko bagiye kwangiza ibitekerezo by'abanyamerika bakabazanira imikino y'ubwicanyi imikino y'ubusambanyi imikino yo kurya ibiyobyabwenge imikino yo kwiyahura abajesuite bayikoze bibwira ngo barimo kwangiza ibitekerezo by'abantu ariko ibi bintu byangije abantu aba bantu bangiritse nibo bazabahindukira nabo bakabamerera nabi tugaruke mu byahishwe igice cya 17 ku murongo waho 16 haravuga ngo ya mahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga marayu wo bimunyage bimucuze birye inyama ze bimutwike akongoke ibi bizongera bize umurongo wa 17 kuko Imana yashyize mu mitima yabyo gukora ibyo yagambiriye no guhuza inama no guha ya nyamaswa ubwami bwabyo kugeza aho amagambo y'Imana azasohorera Imana irabaza iti mbese uwo mugore ni uwuhe nako ijambo ry'Imana rirabaza ngo mbese uwo ninde uha imbaraga ze akazegurira iyo nyamaswa n'ubuprotestanti kandi bugomba gutangira mu kihe gihugu ni muri Amerika nimara guhagarara neza ihagaze igatanga ubutware ku bupapa maze ikize uruguma rw'iyo nyamaswa kandi ntitubikinishe kuko nimara gukira ubwo ruguma rw'iyo nyamaswa tuzabyirengera ikindi nanone nyuma nibamara kubivumbura bagahaguruka ngo barwanye ubupapa n'ubundi byabo bizaba byaratinze cyane none ni ikihe dukwiye gukoresha kugira ngo tubigishe tubahugure tubamenyeshe ukuri n'aka kanya kuko icyo gihe abenshi bazahindukira ariko bazaba barakererewe urupapuro rwa 208 amagambo asoza tubwirwa ko mu mwaka w'1793 niho itegeko rikuraho iby'idini rikabuzanya Bibiliya ryatowe n'inama nkuru y'igihugu cy'Ubufaransa ariko hashize imyaka 3 n'igice iyo nama yaje kwisubiraho maze ihumudendeza ibyanditswe byera maze inzu z'ibitabo zirafungurwa abantu bahabwa uburenganzira bwo kwiga Bibiliya inshuti zanjye reka ngire icyo mbabwira nsoza kandi ntikibacike rwose reka mbabwire iyi si igiye kuvumbura ikibazo aho cyari kiri ariko bazaba bakererewe abantu benshi bagiye kumenya ko ubupapa ishushanyo cyayo ari byo byari ikibazo cyabo ariko kuri bo bazaba bakererewe cyane kubw'ibyo rero aka kanya ni kuri twa Adventiste icyambere kuba twibitseho umwuka w'Imana icya kabiri ukuri kw'ijambo ryayo icya gatatu tugomba guhaguruka tukajya kuburira abatuye isi tubereka ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo dukangure abatuye isi bave mu byaha kandi dukangure Abadventiste baryamye hanyuma bose tubagarure kuri data wa twese wo mu ijuru niba dushaka gucana umuriro ku bupapa tubikora aka kanya mureke dukura inkota mu rwubati maze tubagarure kuko nidutinda bazamenya ko ubupapa ari ikibazo baburwanya ariko n'ubundi nabo barakererewe cyane ariko mbere y'uko tugenda dukwiriye natwe kuba twarahindutse mbese narahindutse mbere y'uko njyanira abantu ubutumwa bw'imiburo nkwiriye kuba nanjye ibyo bihamya byarampinduye kubera ko iyo ibihamya byampinduye nkajya kubibwira abandi mbivuga n'imbaraga kandi ntabebera kandi igihe tuzaba tuvuga ukuri bazatwumva nk'abumva Kristo uvugana nabo wavuganye natwe kandi Yesu yaravuze ngo intama zanjye nizumva ijwi ryanjye zizankurikira none zizamukurikira zivuye he haravuze ngo bwoko bwanjye nimuyisohokemo kandi ndifuza kuba umwe mu bakozi b'Imana batwara ubutumwa bwayo muri iyi minsi ya nyuma wowe bite byawe data wa twese uri mu ijuru muri umugoroba twize igice kirekire twize ibyo twabonaga ko ari ingenzi byadufasha data turagushimira cyane kuba ibimenyetso by'ubuhanuzi bigenda bisohora kandi bikagaragaza ko birushaho gutuma umucyo umurika cyane nk'uko ugaragara mu ijambo ryawe ryanditswe mu gitabo cy'intambara ikomeye ndetse no muri Bibiliya umusozo w'ubugingo bwacu uri mu biganza byacu turifuza kuzasangwa turi abiringirwa data wera ndagusaba rwose ngo uduhe umwuka w'ubumwe mu kuri no mu mwuka bityo abo bantu bari hirya no hino hose bakomeze kugotomera ku isoko y'ubugingo barushaho twegerana kugira ngo abo bose bari kunywera ku isoko yanduye
turusheho kugaragaza itandukaniro kuko twe twariye ku mutsima w'ubugingo. Turagusaba ngo uduhe ubutwari, dusange bagenzi bacu, bashiki bacu muri Kristo n'abavandimwe muri Kristo, kugira ngo duterane umwete wo kurwana urugamba rukomeye rwo kunesha. Ndakwinginze ngo abantu bose navuze muri iki cyigisho ubafashe kugira ngo bahinduke kandi bakomerere mu mwami. Turagushimira ko utwumvise kandi tugushimiye ko dushubije. Ibi byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Ni byiza nshuti zanjye, uyu munsi turashimira Imana ku bw'uyu mugoroba mwiza, hanyuma tuzongera tugaruke mu cyumweru gitaha twiga icyigisho cya 16. Imana ibane namwe kugeza igihe tuzongera guhura twiga intambara ikomeye.